wifuza urugo rwiza urashaka umubano mwiza hagati yawe n'uwo mwashakanye waba se ushaka uwo mwafatanya kurusha niba wumva ugiye kuba ku rugo utazabasha kwihanganira imico ya mugenzi wawe gihoreye wikwirirwa wubaka reka umugayo kibazo cy'amahari nkurikije ku kibazo mu rugo rwanjye ndi kubona hari umugabo twashakanye tugeranye kabiri bajyana amakimbirane geraho naho amarika umwe akavamo undi akaza yo twaganiraho ubushize siyo tuganiraho uyu munsi yo tuganiraho uyu munsi siyo tuzaganiraho ubutari ko nubundi intego nimwe no kugira ngo tugire umuryango mwiza rero ntabwo tuba turi kumwe muri studio twenyine nk'abanyamakuru cyangwa se n'abakameramani batuma n'abatimisa batuma amashusho abageraho bimeze neza ahubwo twifashisha abatumirwa abantu bafite ubunararibonye mu bigendanye n'umuryango niyo mpamvu uyu munsi rero twazanye umutumirwa ni muganga Rutanga rw'amaboko ariko nanone nkaba ndi kumwe na Regine akari ku mutima baradufasha neza neza kugira ngo dusesengure mu by'ukuri ibibazo by'ingutu ibibazo byugarije umuryango muri kino gihe ibibazo byugarije urugo iyo tuvuze urugo ni hahandi rwa rugo rwo mu rugo nyine umugabo umugore aba bafite n'abakozi mu rugo abana amashuri akazi birumvikana ko hari igihe usanga bamwe barahunze inshingano byose rero tugiye kubiva imuzingo ariko twifashishije impuguke mu bigendanye n'umuryango n'ubuzima bwa buri munsi cyane cyane mu bigendanye n'ubuzima gakondo ariko nanone ntabwo twiharira ijambo turaza kubaha umwanya muhamagare uri nimero muza kubona kuri screen ya televiziyo yawe cyangwa se mutwandikire ubutumwa bugufi haba ari kuri nimero yanjye ni 0783443274 ndayisubiramo 0783443274 hanyuma na nimero ya Regine ndabizi ko abenshi mu yifite nawo rero reka twinjire muri studio ubundi mpe ikaze abatumirwa bacu reka mpere ku mushyitsi mukoreje niwe turasanganywe tuguha ikaze muganga Rutanga rw'amaboko ndabashimiye cyane bene imana imana y'u Rwanda ihorana namwe si ubwa mbere muri iyi nzu ya Isango Star ariko n'ubwa mbere muri iki kiganiro nanezerewe rero nk'umuntu ukunda ubuzima bushingiye ku muco uravuga ubuzima bwa gakondo ariko burya ahubwo bwa gihanga kuko gakondo bibizanye hafi gakondo burya wari umutwe w'ingabo zishinzwe kurinda umurage hubwo wa gihanga gihanga rero cyahanze u Rwanda inka n'ingoma birango bitatu by'ingenzi umuco w'u Rwanda wubakiyeho ni imana inka n'ingoma ni nacyo rero cyaduhangiye umuryango nicyo cyaduhangiye reka twakenere Regine akari ku mutima uyu munsi ni umutumirwa ukomeye cyane umutumirwa udasanzwe tubaha ikaze mu kiganiro urakoze cyane si wowe uyu munsi se uremera kuntumira kandi nabikoze ariko urumva ikintu nakoze nagutumiye hamwe n'umuntu w'igihangange Rutanga rw'amaboko igihangange n'u Rwanda igihangange n'abakora mbere akabazo k'amatsiko bacu b'intwari bitanze batizigama nibyo bihangange abakora mbere b'intwari nibakubita amaso neza akabazo k'amatsiko ano imbara amahembe amababa asobanuye iki mwambaye mu mutwe umuco w'u Rwanda wubakiye ku birango bitatu by'ingenzi imana inka n'ingoma harye nkigira iki amahembe sakwe sakwe zigaritse amahembe ntiwamenye iyo nyoko yakowe muvure kaburi cyago ingara zimenye ingara zimenye muri 2012 nagaragaje ibirango bitatu by'ingenzi umuco w'u Rwanda wubakiyeho muri ibyo birango rero ni imana ni inka ni ingoma imana iri hejuru ya byose ni rugira rugize amajya n'amaza
nirurema abantu nibintu ni nayo bireberera yitwa iri hose niyo twagira tutayifite burya n'urugo ntirwaba ruzima muryango ntiwaba muzima hanyuma inka ni kimenyetso cy'ubukungu ariko tugendana mu mitwe yacu niyo mpamvu tubiterekera dutega maboko iyo tubyina tubiterekera mu masunzu Je rero namaze kugira ingara z'iminyinya ndurwa ingara z'iminyinya urwa amasunzu yisanzuye ku mutwe kubisanzure ngo ntwikire rubanda uruhayi rw'izu azahari izo bitandukanye namwe mu bintu ko guterekera ariko amahembe wayumvise iyi rero ikaba ari imitsindo y'imandwa nka nyagasani imandwa nkuru y'u Rwanda rero ni umuterekero tugira ubicurere umvishe ko kandi biri muri byinshi burya no mu maboko yo dutega amaboko tuba twerekereza ku iyo muvuze ngo imandwa nkuru y'u Rwanda mwatowe nande mwimitswe nande mwagizwe nande mukuru ntibize kuba ari byo kiganiro ubundi mba nabyivugiye reka mbanze nivugire ubwo ngubu urimo uragenda umaze ibibazo byinshi bikaza kuba ikiganiro kandi dufite ibintu binini ariko wenda hari abambonye bwa mbere ndi muganga rutanga rw'amaboko nyagasani imandwa nkuru y'u Rwanda umushakashatsi n'inzobere mu by'umuco amateka imbonezabitekerezo niyo filozofiya n'ubuzima bwa muntu bushingiye ku myizerere imyumvire imitekerereze imyitwarire n'imigirire nkaba ari jye watangije kandi nkaba n'umuyobozi mukuru w'ikigo nyarwanda cy'ubuzima bushingiye ku muco ikigo kigamije iterambere ry'igihugu rishingiye ku muco ku kibazo rero wambazaga utize wowe wagizwe nande imandwa nkuru sogokuruza ni amateka ni ibintu by'umurage nta nk'ubupfumu nibyo kuvuga ko ndi umupfumu cyane mukuru ndetse mu bicumbi sogokuruza rutanga rw'amaboko wumva mu ndirimbo nyinshi baririmba rutanga rw'amaboko za kera ni sogokuruza babavuga ntabwo ari gihe kuko nari ntarabaho mu murage wa sogokuruza rero sogokuruza yari umupfumu arazwi mukuru akaba nyagasani imandwa nkuru y'u Rwanda niho rero hava uwo murage imandwa nkuru ni umutambyi mukuru akaba umuhagararizi w'imana mu bantu ni nayo mpamvu nawe aramutswe nyagasani nk'uko imana iramutswe nyagasani nk'uko umwami aramutswe nyagasani imana igira abahagararizi babiri ni umwami ni imandwa nkuru bakavuga rero nyagasani umwami nyagasani imandwa ntabwo ari uko abo ngabo baba babaye nyagasani n'ubu nyagasani bubarimo bagomba gusakaza muri bene imana nk'abahagararizi b'imana mwumva ko dukwiye no kugira yego niwe mukuru wacu nkumva ko dukwiye kugira n'ubunyagasani nyine mu rugo rwacu mu ngo zacu kuko igituma ubuntu bukayuka mu bantu n'ibintu nuko nyagasani atakibirimo inka none ni ikimenyetso cy'ubuntu mu bantu n'ibintu ubuntu umwimerere w'ubuzima bwa buri muntu na buri kintu ku buryo buba mu bantu n'ibintu wumva ngo iki gikatsi bakimazemo ubuntu ntabwo bavuga ngo bakimazemo ubukatsi iyo bakamuye cyane igikatsi cyo mu batindi gishiramo ubuntu n'ikiryoha iki gisheke umubyeyi yaramutse yarashonjaga akacanga igisheke akibeshya akanyunyuza utuza akatumaramo agaha umwana umwana uzi ubwenge yamuhaye aramubwira ati ariko wakimazemo ubuntu ubuntu mu bantu n'ibintu ubwo buntu rero tubuhabwa na nyagasani uri muri twe hari ntahinira aho ngaho hanyuma ngo tunari ntangiye mbwira abantu ko tugiye kuganira ku bibazo by'ingutu ibibazo bikomeye byugarije urugo umuryango nyarwanda mu rugo nyirizina iyo mwebwe mwitegereje muri bakuru muzi n'umuco nyarwanda mugereje ibihe bya kera n'iby'uyu munsi mubona ari ibihe bibazo by'ingutu byugarije urugo ese ibyo bibazo mubona byakemuka gute byakemurwa nandi mu buhe buryo mwebwe mu mboni zanyu nk'umuntu mukuru bo mukuru keretse nje nk'umupfumu ariko mukuru ushobora gusanga hari abandi bakuru dukeneye kubaza ni nabo hanini twiyambaza nk'abashakashatsi iyo urebye usanga ingo z'iki gihe zifite ikibazo cyo kutumvana kubyina amanyurane ibi bavuga mu cyongereza ngo ni miscommunication kutumvana kubyina amanyurane kubera iki rero kubera ahanini kutamenyana mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na kane nari ntarashaka nagaragaje amakoni atandatu inzira yo kurushinga inyuramo ni ukubaho ni ukubana ni ukumenyana ni ukumvana ni ukwiyumvanamo ni ukubanamo
umugabo n'umugore bo ntibabana ahubwo babanamo niko twabivuze ko utumire bwacu giye twajyaga gushakana n'injisha yanyu kandi abambariranye ubusa ntibambikana ubusa mbese ngo bandagazanye umwe yivama akajya mu wundi buryo kurongorana n'icyo bivuze bivuze ngo abantu baba babaye umwe ubundi kubaho ni ukubana mu muco wacu ariko umugabo n'umugore bo babanamo umbemo nkubemo abambariranye ubusa bagize n'ibibazo ntibakabaye bambikana ubusa umwashyira undi hanze na cyane cyane ibyeze ni gushyira ku mbuga nkoranyambaga kwa kundi abantu bandika ari amasomo runaka bagiye bakura ahantu ariko ahanini usanga atanabarema ibyo twebwe nibyo twashyizeho tubikuye no muri ubwo bushakashatsi n'umuntu mu kubaho rero muri ya makono atandatu ko ndi ya mbere kubaho warumbaje uti ibibazo biri mu miryango njyewe mbere yo kuvuga ibibazo biri mu miryango ndashaka kukwereka aho biva kuko urasanga abantu hari intonganya abantu amakimbirane bari n'ubwicanyi barageraho bakanicana imanza zidashira umwiryane abana bahohoterwa abatakibona uburere bukwiriye ariko ntawe atanga icyo adafite aho biva rero reka duhere muri ayo makoni uragenda ubona iyo bitagenze iyo utanyuze neza muri iryo kono muri iyo micyamo natinye kuvuga imicyamo kugira ngo benshi badasigara ariko umucyamo ni ukwitonda niko ikona reka tuvuge ikona kuko abantu barabyumva ikona rya mbere ryo kubaho ni ukwibaza niba abantu bajya kubaka ingo bariho abanyarwanda bararamukanye ngo muriho batewe turiho tutariho ntacyo turya iyo abantu ntacyo bafite kigenda twejeje rwose habaye uruzuba rubi haguye imvura rukukumba shingu udushyimbo twose utuntu twose iratwara yewe n'amazu wagira ngo ntiyatuguyeho cyangwa ntidusigaye ku manga abo bantu iyo ntacyo bafite iyo nta kugira gutunga ntacyo bafite baba bariho batariho muriho turiho tutariho kubaho ni kabiri bwa mbere ni ugutunga ariko ubugira kabiri gutunga bwa mbere turabibonye byo gutunga ibintu bikagutunganira bwa kabiri turiho tutariho wa muhungu wanjye se burya disi wagira ngo ni umuntu wa mugabo wanjye wa mugore umubonye igihagararo rwose ukamubona yakenye ari mu myenda ari mu majipo meza mu makanzu meza hariya kimera afite ubwo ni umugore umugabo igihagararo iki umubonye mu bandi avuga wagira ngo ni umugabo wagira ngo ni umusore yapfuye wabyivugiye nta mutima ese abantu bajya kubaka ingo bafite umutima ni nacyo cyakabanje kuko ibintu burya biza kuko hari umutima iki kintu cy'umutima kiranakomeye cyane buriya mu kinyarwanda rimwe mu myaka ijana imyaka ijana irangiye nicyo kintu cyonyine bajyaga imbere y'imana basaba ku musozi wa kigali ndi n'umunyamateka naje kwiga iby'amateka nyuma y'ikiganga n'umuco ngo horane imana kigali mwavugaga iby'imandwa n'ubundi hajyagayo umwene nyabirungu ni imandwa hakajyayo umutsobe mukuru hakajyayo nibo batanga umuganura hakajyayo n'umwami bakarimiza amavi mu butaka bakazamura amaboko bati horana imana kigali mana y'u rwanda twaje kwenda imitima y'ingoma ngo ingoma mu rwanda zigire umutima umwami mu rwanda agire umutima abagabo mu rwanda bagire umutima ingabo mu rwanda zigire umutima inka mu rwanda zigire umutima abagore mu rwanda bagire umutima u rwanda rwose rugire umutima ngwayi ubuhoro nyagasani ngwayi ubuhoro nyagasani ubugire n'ubugwizi ishya n'ihirwe maze twishyuke mu rwanda nicyo kintu abanyarwanda basabaga imana kugira umutima gusa kugeza n'ubwo inka zigomba kugira umutima wigeze wumva basabira abana umutima oya kuko iyo ababyeyi bafite umutima byanze bikunze abana bagomba kugira umutima n'impamvu bagiriraga batyo nyuma y'imyaka ijana abanyarwanda kuramba babibara mu myaka ijana ishobora no kurenga ngira amahirwe sogokuruza yashaje afite imyaka ijana n'ine ndaramubonye sogokuruza rutanga rw'amaboko icyo gihe nari ifite nk'imyaka itanu itandatu hanyuma sogokuru bari nabo bafite imyaka ijana ariko baba bateganya ngo nyuma y'iyo myaka ijana ba bakuru batanze wa mutima batanze bwa burere bakagira ibyo basigasira nabyo batoye ku bandi bakurambere bashobora kuba batakiriho bagiye abakurikiraho bagumana wa mutima bakajya gusaba umutima ni ukwibaza rero umutima mwiza n'umutima w'umuntu umutima w'u rwanda kuko abanyarwanda
abanyarwanda basaba ko buri kintu cyose kigira umutima uzarebe kandi no mu binyabuzima nibimera kigira umutima hari nibimera bigira umutima bikagira n'intimatima Saibona nko kunsina Saibona icyatsi runaka ushobora kugira utyo gasusuru ukakura ibyo inyuma ariko ukabona gifite umutima hakaba n'intimatima y'imbere karya kantu k'inkenekene n'umutima w'umutima kuko mu Nyarwanda ibintu byose abikoreshwa n'umutima nahatabona ababyeyi baragutuma baragutumaga bati genda kwa sogokuru nakuza hakiri inzu ya Kinyarwanda n'ikigonyi nta muriro wabagurimo bakakubwira bati ca mu mfuruka ya rugo urebe mu nshonda hari yawunzanire umwuko hari ko atabona kagukubita genza amaso y'umutima gihe wabereye muri inzu ntuyizi kandi wasitara bakavuga bati icyo kintu cyawe cyararindagiye ukizane tukimurikire ukagomba kurishyira ku ziko kwiko ugashyira kwishyiga bakazanura umuri bakamurika dore ndakumurikiye ntukongere gusitara umutima ukagomba kugera no mu mano yawe usase guterekera guterekera se ni bibi hari abavuga ko ari ibintu bibi nyine ubuse mwe ntimwaterekeye hano mwateguye guterekera mwanterekeye mwaneguriye guterekera rega ni kinyarwanda ngo ni guhamagara imyuka y'abapfuye none si imyuka y'abapfuye n'ubu ntituyihamagaye ubu simpamagaye wose gukuruza si utuma nkubwira ibyo iyo uvuze umuntu utagihari umwiyambaza ngo umuterekeye washakaga agaciyemo kugira ngo usetse abantu ariko uvuze ibikomeye reka nkubwire rero ahubwo ubwo uzamuye umwuka w'abazimu bacu batazimu iyo aba imana y'u Rwanda yamfashaga nka nyagasani imandwa nkuru y'u Rwanda ingo zubaka ubu zikongera guterekera imitima yayo ya benezo abakurambere bacu uko bubakaga uko bakundanaga uko bamenyanaga uko batungaga bagatunganirwa uko bari abantu b'umutima twaremye tukabategurira iyo mitima yacu bakayituramo tukabategurira ingo zacu bakazituramo ibyo gutera ntabwo byashoboka wenda batumva guterekera bazabirebe kuri muganga rutanga rw'amaboko kuri YouTube YouTube channel yego muganga rutanga rw'amaboko no kuri Facebook hose ni muganga rutanga rw'amaboko bazabibwiye naba buzima guterekera natekana ibintu bidasigana guterekera kubandwa amahembe ibitega ryango menanya binyi byose murabikora cyamaye nka soko kuruza wakora se ryango no gucuragura wakora cyabura vanga vanga nawe gucuragura n'iby'abarusi naman gucuragura cyabu keneye kwiga byinshi reka nikomereze mvuge iby'ayo makona atandatu nari mvuze irya mbere ryo kubaho wumvise ko kubaho ari ubugira kabiri kubaho numvisemo ko ari ukuba umuntu afite ni ukugira ubugira kabiri gutunga ibifatika gatunganirwa hanyuma ariko bwa mbere ukagira umutima kugira umutima bwa kabiri oya kimuntu burya nayo ni ubuhone bwazanywe no kwikubira kw'abantu kimuntu uzi kuhita urakira uzi ko ubuteje kinyamaswa kimuntu nimbi umuntu yigize ishyano ryose ntumva ko n'inka bazisabiraga umutima iyo umaze kuzana kimuntu inkubu yirenganyije kuko uyigira kinyamaswa kandi inka burya nazo zigira umutima inka imenya shebuja nimbwa ndetse sibyo ndetse nta nubwo zihemukira ba shebuja ariko abantu ntibahemukira abandi ubwo ari imbwa ari n'umuntu imbwa niyo yubaha imbwa ninde niho hari abanyarwanda bakubwira ngo kuba imbwa si ukumoka bivuze ngo nk'ubwo umuntu ashobora kuba ari we mbwa mbi imbwa imoka ikaba ari imbwa nzima kuko ifite umutima sibyo hanyuma ikinyama ubundi bavuga umutima w'ubuntu ubuntu mu bantu n'ibintu ubuntu bugera no mu gisheke ubuntu no mu mata ubuntu no mu nzoga ubuntu babimazemo ubuntu hanyuma kugira ubugira kabiri noneho rero kubaho ni ukugira hanyuma kubaho kubana ngira ngo kuba wantumiye aha cyangwa none nuko wenda hari ahandi twigeze tubana cyangwa ukanyumva cyangwa ukagira uti icyizere ni iki icyo gihe rero ugenda umenya umuntu mu kubana abantu bamenyanira Rugamba Cyprien yararimbye ati inzira z'urungano ni nyinshi kera abantu bamenyaniraga mu matorero babaye mu itorero rimwe ku gasozi kamwe bararagiranye bagize naho amashuri aziye bariganye reka se wenda ne no
kureka n'ibindi byaje barasengana singiye kugira icyo mpfa nabyo ngo ndi imanwa ariko se bakamenyana cyangwa buri gihe baba bari mu mwuka gusa ugasanga bari mu kirere none ntibamenyane mu mizi mwe imanwa zo ziramenyana zambarirana ubusa zambarirana ubusa kandi abambariranye ubusa ntabwo bandikana ubusa nuko bako baba barahanye igihango gisa naho abantu ntaho bahishanye nicyo biba bivuze kuko imanwa zimanwa bambara zimanwa habona icyo nacyo kirakomeye nicyo kiba birengurizaho muri iyo ntuzi muri iyo mvugo buriya baba bavuga yuko ntaho musiganye bambara ubusa se bamanwa utinya kwambara ubusurara wambaye biterwa n'ubusubacyangwa se biterwa n'umwambariranye ubusa none abagabo n'abagore murara mwambaye urumva mudafite ibibazo bambarirana ubusa ibyo ni ibibazo rero n'ingora hanyuma rero mu kumenyana mu kubana abantu baramenyana nicyo navugaga hanyuma mu kumenyana mu kubana abantu baramenyana ubwo tuje gukora ibya gatatu byo kumenyana yego mu kumenyana rero umenya umuntu nawe akakumenya ukamenya ngo ariko uriya muntu avuka mu bantu n'indwanyi ni abantu b'i Rwanda se yewe bagira n'urugwiro ni imfura ziko nagiyeyo ntashye y'ubukwe nabaye se abantu bamenyanira mu byiza cyangwa mu bibi nuko mbona umuryango waho mbona niba ugibwa si rimwe si kabiri yaje no gusubirayo erega umuntu n'umwe inshuti uyikura ku nzira ariko ku nzira si ahantu bamenyanira ugera ukamuzi utari ku banyuniye uba mwene nde se muri abakida kuko hari n'amoko azirana mu gushakana abantu biganirira bisanzwe hanyuma muri kwa kuganira bisanzwe rero hakazavamo ikindi kintu mu kumenyana habamo kumvana ariko hari igihe abantu batumvana ko ni rya kanubwo niryo tugezeho kumvana utangiye kubwira umuntu uti ibi ngo ubwo se ushatse kuvuga iki ngo ubwo rero urashaka kuvuga ko ngo noneho wavuga ikintu akacyumvamo ikindi ibi bintu murabyina amanyurane ntimwumvana ariko abumvana ujya kuvuga ati wabyumvise akavuga icyo wari ugiye kuvuga utarakivuga ni ukubera wa mutima yari afite Ruganzu ngo yagiraga abagaragu akagiramo bita bumva ati mbe bumva wumvise ati numvise nyagasani none ko wumvise ngize ngo ugize ngo ningire nte nanjye ngenze nte nanjye bigende ngo bamwitaga igicucu Ruganzu mva kandi igicucu wowe hubwo n'abandi babigize batyo Ruganzu rwabunduye u Rwanda nyuma y'imyaka 12 isaga 11 nta muganura Ruganzu niwe wita igicucu uretse Ruganzu wagaruye umuganura Ruganzu akagarura itorero niwe wita igicucu uretse Ruganzu wasize uranyiteje igicucu si wowe ariko nawe nabakugize igicucu ariko noneho harageze ngo duhonoke Ruganzu wadusigiye ubugeni bw'igisoro njyewe n'isi by'ubuzima bwo mu mutwe uzi ko mu gisoro clinical psychology uzi ko mu gisoro nabyajemo uburyo bwo kuvura indwara n'ibibazo byo mu mutwe ukoresheje umukino w'igisoro gusa ushobora gukoresha kubuguza n'umwana nkamukiza ibibazo byo kwibagirwa mu ishuri cyangwa kunyara ku buriri si ibyo birashoboka njya mpaye nka sogokuruza munzanire urwaye atyo agaca umuvuno njyewe ubushakashatsi bwanjye nabukoze mu buryo bw'ubushakashatsi bushingiye ku mugore ni ukuvuga ko rero tutavuga ko ikintu kiba kandi kitabaye uwo niwe wita igicucu Ruganzu niwe muntu wasize ibintu by'ubugeni ubukorikori n'ubugeni kandi buharatuye ahantu hatibagirana ku rutare uwo niwe witwa igicucu uzasanga ngo amacanje y'imbwa za Ruganzu ikirenge cya Ruganzu n'ubu turahafite ubona ari impamvu wenda nubwo twatandukiriye bamwita ngo igicucu Ruganzu igicucu abakurikiyeho batakomeje guterekera umutima wa Ruganzu ibicucu twe tutamukurikiye hanyuma kugira ngo tudatandukira twavuga ku bibazo byugarije umuntu ariko urumva iyo tudakurikiye amaboko urambere ibyo twavugaga none se ubundi si w'ubugoryi bubera turaza gusanga ko mu bibazo biri mu muryango harimo ibibazo by'ubukene uratekereza ko rutanga rwo amaboko njyewe ushobora kugira ubukene n'ubwo bwenge bwose nzi nkomora ku bagurambere bashya ariko barakeneye kandi barize bize iki se nicyo kikwereka ko ntacyo bize nta mutima iyo ufite ubwenge ntabwo ukena ntabwo bishoboka
Ntabwo bishoboka kandi ngo ugiye kuvuga ngo rutanga rw'amaboko ngo ari irata. Ntacyo ni irata kindi. Ndi irata abangize uwo ndiwe. N'abandi twese iyo tujya kubakurikira, nanjye ahubwo sindagerayo. Nanjye muramunuka. Tugize amahirwe tukabakurikiza. Nta kibazo na kimwe mu Rwanda rwagira. Ndaza kugenda nguha ingero. Tuvuze ku kumvana. Nakubwiraga rero ko Ruganzu yari afite umugaragu akagira n'umugaragu witwa Bumva. Bumvise akumva icyo shebuje ashaka kuvuga atararuha akivuga. Ariko uzareba abakozi b'umungu n'abandi n'abakozi ba Leta n'icyo ukuntu umukuru w'igihugu nawe yirirwa asarera nabo agira ate ko ntibumva. Kuko ubaye wumva ukaba umugaragu mwiza wamenya icyo shebuje ashaka ataragikenera. Arikumva no kumvira. Wakumvira utagira umutima se mu mutima wawe harakubwira ubaye uri umugore mwiza umenya icyo umugabo wawe ashaka ukakitunganya atarakigusaba ubaye uri umugabo mwiza umenya icyo umugore wawe n'abana bawe bashaka ukabitunganya batarabigusaba wabyumvise bumva kuko ufite umutima abantu se barumva bari intumva ahubwo ngira ngo izo ngingo urangije kumvana noneho rero kwiyumvanamo mukumvana rero niho ubona ukorana n'abantu benshi wiganye n'abantu benshi wagendanye n'abantu benshi basengana basenganye n'abantu benshi wagize ute ariko muri abo bose siko bose bashakana ukumva umuntu yaragutwaye pe ukumva umutima rwose babahazi baririmba batawanje uterera mu mbese kwa kundi mitoma ya rujindiri avuga ati twatobanye gutkondo nyongawe twabaraje nk'indi nyongawe tukire mitoma nyo tukire duto cyane icyo twagiye tugirana twinshi cyane kugeza ubwo rero bamenye na byinshi noneho wazaje kumubwira utari ko rero ngira ngo tuzagirane ibi n'ibi kera n'imiryango yabivugaga uri abasore n'inkumi barivuganira ugasanga nawe agatima kari hejuru keretse ko abakobwa badahita bihuta ngo akwemerere oya ni abanyamutima bavuga bazika buri iki kintu kiri ku mutima gitekereza kabiri kikabona gusohoka noneho rero abiyumvanyemo urumva ko bahuza bakabanamo ayo makoni mvuga ko iyo yanyuzemo neza nta kuntu utakubaka ngo uremye ariko duhere ku ikoni rya mbere yo kubibaza umwambaza niba umuntu ariho atariho nta mutima abenshi se nyine ubona ingo zidasenyuka kubera ko buri umutima kuko ubundi ikibazo cy'urugo kibaye ntabwo gikemurwa na nyumba kumwe ntabwo gikemurwa na mudugudu ba nyumba kumwe bakiriho oya ntabwo kijya kuri ribu rwose ntabwo abantu batwikana n'amapasi ntibasukana h'amazi oya ntabwo wambaka mugenzi wawe ubusa ngo umujugunye hanze ntabwo umukomeretsa kandi uzi ko ubwiza bwe ari wamushakiye ubukunzi ejo uzabukenera utajya yankovu ntizasibangana kandi izajya uhora ikwibutsa umuntu w'umutima ibyo yarabitekereza muganga hari ikintu wirebye muganga ni wowe vuga muganga birahagije nyagasari imandwa nkuru y'u Rwanda nyagasari imandwa nkuru y'u Rwanda nk'uko we ubyita oya ntabwo mbyita ndi ariko rero nibiguhanga vuga muganga biramaze reka mvire muganga wenda nubwo hari ibyo wibukije uziko n'ibi bintu nabyo bikenewe mu muryango guterana amagambo ariko abantu bakaza kugira aho bahuriye nabigirira ku bwendere ga nabigirira ku bwendere kandi ko ikibaye mudahuriyeho bitavuze ko mugomba guhita mugira ahubwo mugomba kugoragoza mugakomeza ariko ubwo mwitozo urumvise aho umugabo ngo aguye n'undi aterera utwatsi hanze ngaha hari abagabo bahura n'ibibazo by'urushako hari abagore bahura n'ibibazo by'urushako ariko namvuze ku bagabo wenda bagenzi bawe hari abagira ibibazo bakaba bajya kuri ribu kugira ngo bakiranure cyangwa se bagore bakajya kuri ribu uyu munsi urambwira ko we nk'umugabo wubatse bibaye ngombwa kugira ibibazo n'umudamu we ko birashoboka ko hari n'abandi hanze ahangaha bari bafite urugo rwiza nyuma bakagira ibibazo ntawe usekana umukora ahetse umukobwa uyu muturanye arwaje iminyoro kocikiraga uyu munsi ugize ikibazo n'umugore wawe ko bishoboka nk'uko n'andi byabaye ntabwo wajya kwitabaza kuri ribu ngo bakiranure cyangwa wajya mu mandwa nyine nk'uko bivuga ngo ugaterekera ntibikabe ariko bibaye ntawe ubyifuza ariko bibera mu cyo navuze nanjye kuko umuntu ni umuntu ariko bibaye nicyo twavugaga uzi izo nzira zose uzi muri kwa kuba kwa mbere kubanza abanyarwanda buriya nusoma nk'igitabo cya Bigira Umwami cyitwa imihango n'imigenzo n'imiziririzo yerekeye abantu bazima n'abandi bantu bazima yerekeye abantu bazima n'abandi bantu bazima ku bijyanye no kubaka urugo urugo ruraragurizwa ni ukuvuga yuko ubaza imana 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 y'u Rwanda kubinikira Imana y'u Rwanda habiye hehe niye hehe
ni kimwe no kwerekwa rega wa mugabo ngaho jyayo nta kibazo ariko je bijuru nzi n'uru Rwanda twasanganya abakurambere bacu rudacubangana hanyuma natwe twarukomeza dutyo ijuru tukaba turirimo irindi mujyamo rero ni mugende mutsigize mutemanye mubanje muri ribu mubanje kugira gute icyo navugaga imana humvira hose nta kibazo ariko ukayibaza abanyarwanda babaza imana abandi bajya gusenga babaza imana binyuze mubo yashizeho abahanuzi niko bitwa mu kinyarwanda abareba kuri abapfumura bishye niho hava umupfumu bakareba abantu batabona mpfumurira undeberaho nge ntabona ibi bintu bizampira nta nubwo uraguriza umuntu uraguriza umuryango uyu muryango uzampira none se uyu mukobwa waho we azaduhira ni umunyamugongo mwiza kuko hari n'abakenya abantu n'ibintu ese azabana n'abantu azatubura abantu n'ibintu azagwiza abantu nibamukamugwiza abagore cyangwa azatubye intubye nazo zibaho ukabimenya bakarabuza kugeza no kumushyingira barabaza imana byite guhanuza sibyo n'abahanuzi barabikora nta gishya n'abavuga mu kinyarwanda niho biva ariko kubera ko ntaje kwigisha iby'imyizerere reka wumve kubaza imana noneho uzayibaze mu buryo bwawe wumva wayibaza abanyarwanda rero bakabaza imana imana yabereza kugeza no kumushyingira kugeza no kumukwe mukuru kandi hari impamvu yabo bantu nuko niyo habaye ibibazo nibo babazwa bwa mbere bahamagara mushyingira bahamagara baba nkwanyu bahamagara umuranga niko di uyu mugeni waduhaye ni mugeni iki ese uyu mugabo we mwampaye ni mugabo ki bagahamagara se mu nkwanyu w'umuntu n'uwahukanaga ntiyahukaniraga iwabo cyangwa kwa sebukwe abanza ku munywanyi w'umuntu byananira mu nkwanyu ati niko di kugorobereje nkaba mbona udataha bimeze bite si mu nkwanyu wawe se wangiza atya icyo kikiri ryamire ndaza kumubaza ejo akamugaya amugaya umugabo gakorwa n'isoni ukagarura umugore we ese n'undi mwapfuye iki bakamuca n'inzoga bikarangira biranze umugore akajya kwa sebukwe gutinya kosa guhagarara imbere ngo niko ushaka ko wasanganye na nyoko nande wowe ibi ngibi ubikuye he ugatinya kujya kwisobanura imbere ya so bikaba ibibazo noneho byakwanganye bwo umuntu yagega iwabo kuzamukura kutanga n'inka y'ubuhone wagize urumva izo nzira zose ari n'imihamuro nyine urungira ukajya kubaza imana ariko ko mbona tubyinana amanyurane n'umuntu wanjye byagenze neza urumva rero ko rwose ntabwo muri ribu bijyayo ariko rero simbujije abajyayo aho kugira ngo bagirirane nabi niba ariyo mahitamo ya nyuma bafite kubera ko nta mutima nibagende ubwo niko gatima byibuza bazabaza imana Regine ndagira ngo utwunganire ariko namabura kindi ndagira ngo Regine ibibazo by'umuryango ndagira ngo Regine utwunganire ko natangiye mvuga ko muganga rutanga rw'amaboko yatubwira bimwe bibazo bikomeye byugarije umuryango cyangwa se urugo uyu munsi yibanda kugenda na gakondo kera yibanda ku muco cyane ariko urebye muri kino gihe turi mu bigendera n'iterambere riri moderne urabiza abantu barahura kuri Facebook ku mbuga nkoranyambaga bakaba barakunda nyuma y'amezi atatu bagakundana bakaba barabanye bagatandukana bagapfa imitungo n'iki we n'iki gishyashya wumva ko rutanga rw'amaboko muganga yibanze ku bintu by'umuco gakondo no hambere iwe iyo ubigereje n'iby'uyu munsi biri moderne we ubona noneho ibyugarije urugo we ari ibihe ko wumva muganga rutanga rw'amaboko yibanze ku bintu by'umuco wa kera urakoze nge navuga ngo rutanga rw'amaboko yabisobanuye neza atangirira mu ntangiriro aho kurambagiza uko byagendaga ese warambagizaga yabagarinde se yabagariteguye bingana iki kuko yavuze ko ubanza kubaho mu kubaho ntiyavuze kuvuka mu kubaho ntiyavuze kuba uri alive mu cyongereza mbese ufite ubuzima ahubwo yavuze kuba witegura ukaba ufite uko uhagaze ukaba ufite umutima muzima witeguye kwakira umugore n'abana n'umuryango ukazawure utunga neza mbese uwo mutima n'ubwo bushobozi wiyubakamo bigatuma wubaka rero mpere yaho yakomeje nyine agerageza no kwerekana uburyo urugo rutagirwagamo uruhare gusa n'umwana ahubwo umwana yanubakaga hagendewe ko imana bakayiha umwanya mu buzima bwabo kandi n'uyu munsi abantu benshi bajya gushaka bakirengagiza imana ntibabisengere ntufate igihe cyo gusengera urugo rwawe n'uwo muzabana ntunafate igihe cyo kubanza kwiyubaka ahubwo ukumva ko uzakonta ku ntwererano abantu bazaguha ukubaka urugo nyuma
y'amezi atanu inzara ikabatera cyangwa se umuntu ntiyo ntabanze gushyiramo ababyeyi parti y'ababyeyi yayishyizemo ubwo gena samarayizingaga ibyo we yavuze mu yandi magambo ibyo yavuze binyereka neza uburyo umuryango uyu munsi udahari twe turi kubaka urugo ariko turarwubaka rutagira ababyeyi bazarugira inama rutagira abanywanyi bazarukomakoma bakagira inama umugabo ubu umugabo arakora icyo ashaka nta n'umuntu n'umwe hariho kumukosora kubera ko uretse inzego za leta ribu niyo yabaye umurango ubu ngubu ribu niyo yabaye ukemura ibibazo by'abashakanye kubera iki kuko iyo ribu byibura izana ayo maboko igatongana ikakubwira iti turagufunga niba udashobora kubaha umugore wawe none wa undaga inyaribu akuba ku rugo ku ngufu ariko mu byukuri umubyeyi aramutse ahagaze mu nshingano ze nk'uko rutanga rw'amaboko yabivugaga agakomakoma akavuga ati wa mwana we ntago wigeze ubona njyewe na nyoko tugirana ibi ngibi ibi ubikuye umubyeyi w'ubu arareba ku ruhande rw'ibiryo n'amafaranga umwana muzanira niba umwana agira buri kwezi udufaranga hereza muzehe yarwara akamuvuza yagira ibyo akenera akamuha agatekereza ko ari ibyo bihagije ko atakwimena inda ngo ajye kutonganya umwana we ku bitagenda mu rugo rwe nyamara umubyeyi nyamubyeyi yanakupa ntiyongere kuvugisha umwana igihe umwana atarakemura kiriya na kiriya yanashyiraho inkoni ni umubyeyi umwana ntiyamusubiza biramutse ari umwana warizwe neza ibyo byose rero nkabirebamo nkabona ko urugo mu by'ukuri tuvuga ntabwo ruhari ruri mu kirere ni abantu babiri biyumvikanira nk'uko mwagirana amasezerano n'umuntu akakuguriza amafaranga cyangwa se yibugure cyangwa iki hanyuma noneho ukazamwishyura cyangwa ntumwishyure mukajya kuri rebo rero njye ndavuga ngo ibibazo binini byugarije urugo sibomana ndabikubira mu bintu bikomeye cyane ikintu cya mbere iyo hatari ababyeyi ngo bakomakome iyo hatari imana ngo ikomakome iyo wishakiye wirwaniriye wowe ubwawe ugatangira kumva ko gusa wakunze uriya muntu wakunze amatako ye wakunze se kuba ari umugabo uhamye uhagaze neza wateruye kuba gukorera imibonano mpuzabitsina neza ukaryoherwa icyo nacyo abantu barimo kukigenderamo cyane kubera ko umukobwa wo hambere yarifataga iby'ubusambanyi ntabwo aribyo byari imbere ariko ubu ngubu arajya gushaka yamaze kuryama n'abagabo benshi noneho uzamuryohereza kurusha abandi azagwa kuri ubu ufite ubushobozi bw'akazi ufite ibyo byose ugasanga nta na kimwe muri ibyo cyubaka urugo noneho nkavuga rero ngo ibyo byose bizanwa no kutanyurwa kutanyurwa ariko ababyeyi batari mu nshingano twebwe abantu twarirengagije Imana twayiteye umugongo kuko yahoza kubwira ati gushaka umuntu yajyaga kubaza Imana niba barabazaga Imana mu buryo bwo kuraguza habaga n'abapfumu baraguza umutwe habaga n'abapfumu baraguza ubundi buryo ariko uyu munsi abapfumu barahari hari abapfumu b'abeskuro bitwa abahanuzi bamwe na bamwe b'abeskuro harimo n'abahanuzi bazima ariko nabo ndabita ko ari uburyo bwo kubaza Imana kuko iyo uvuye iwawe ukagenda ugiye kureba umuhanuzi urabizi neza ko ugiye kuraguza kuko ugiye kumenya icyo Imana ivugana nawe nyamara usenze n'iwawe ukigafata ibihe byo gusenga ukiyiriza ukagira ute ugakora ibihe byawe by'amasengesho bituje Imana ivugana nawe ariko igihe ushaka kumva ijwi rihambaye rirenze amakuru ye yihuse ushobora kujya kumureba uramutse wizeye ko ari umuhanuzi w'ukuri umuhanuzi n'umupfumu ndabagereranya aramutse ari umupfumu mwiza umupfumu uragura by'ukuri utari umupfumu w'umwesikuro utari umupfumu uzajya kubeshya aho ngaho ndemeza ko bose bajyaga kubaza amakuru Imana kandi n'ubu birakorwa ariko ababikora ni bangahe ese abenshi ntibashaka bicira inzira umenyanye n'umusore nk'uko wabivugaga cyangwa se umukobwa kuri Facebook muhuriye se mu ndege muri kujya mu gihugu runaka muhuriye se ahantu kuri reception mu kazi ariko mu by'ukuri ntabwo uzi wabo mu by'ukuri imiryango yanyu ntabwo iziranye mu by'ukuri nimumara no kubaka urwo rukundo rwanyu ejo n'ejo bundi muzasanga hari imiziro wenda iwabo w'uwo musore bishe iwanyu wenda iwabo w'umukobwa ni interahamwe kabutindi kandi iwanyu mwabyarabananiye ibikomere biracyari byinshi
cyangwa ibikomere biracyari byinshi ku buryo mutakwemera gushakana nawe icyahanye nemera ko ari gatozi wenda bana bakundanye nabashyingira ariko se mu byukuri ko muri kurambagizanya ababyeyi baraziranye ese ntabwo uramukurambagizanya mu bigendamo gahoro kugira ngo byura n'imiryango ibanze igira uruhare mu rukundo rwanyu ejo nejo wundi ni munabana umwe agataka iki umubyeyi azitaba avuga ababyeyi bitabe bavuga bati abana bacu bagize ikibazo reka tujye kubashyigikira ese ababyeyi banyu bazubahana bicarana ari babiri bose baganire ku mpande zombi bakundane babinshuti baturanire baganire basangire ibyo niba bidahari urwo rugo ruzubakwa rute rero nkavuga ngo ubu twese duhugiye mu kwikunda twese duhugiye mu gushakisha byo kwiyemera byo kwishyira hejuru ntitunyurwa n'uduke dufite kera umukobwa yavaga kukazi agataha iwabo umuhungu yava ku kazi akaba nawe ngira ngo yatahaga iwabo ariko ubu aho bigeze umuntu arava ku kazi icya mbere ni ukujya kureba umupira icya kabiri ni ugutsura runaka icya gatatu ni ukujya guca mbese ntawe ufite umutima utuje wakiriye ubuzima arimo ngo yibungabunge yibungabunge namara kwibungabunga ategure ejo hazaza h'umuryango we ndakubwiza ukuri sibo mana aho bipfira nta gushobora kuvuga ngo muri mwiterambere utagira igihe cyo gutuza ngo wijyemo wowe ubwawe umenye ngo ndinde umenye ngo nabaho gute umenye ngo nakora iki umenye rero hari uko kutiyakira abantu turashaka kubaho ubuzima buri high class ndabona sibo mana agendera muri Barabbas nanjye nkumva ngomba kwigura mu gihe gito hatangira kwanariza umushahara wanjye w'100,000 cyangwa 50,000 cyase ngatangira kwanariza udufaranga ninjiza hariya hirya uburyo tuzagura Barabbas ubwo ibindi byose biraburizwamo kwiryaterambere rigenda gake ariko rikazagera iyo rijya rifatika ntago tukirishaka nibyo rero bituma tujya no kurongora tukarongora Barabbas twajya kurongora tukarongora umushahara runaka fite tukarongora titre tukarongora sura mwana no muyihe famiye bazankwerera ngaye tukarongora amashuri yize tukarongora uriya mukobwa azigukora uriya muhungu azigukora ibyo ntibihagije umutima rutanga rw'amako yavuze nta ugihari hanyima muganga mwubise ibyo akari ku mutima yavuze ndibanda ku zina ry'ikinyarwanda ndagushimiye cyane abantu benshi ntibakunda kubigira ni akari ku mutima nivanga ndimi tuzigabanye hanyima mwumvise wenda hari ikintu yavuze ku bantu ngo bagenda basambanano hirya ariko abantu mudukurikiye mukora ibyo ngibyo mbacira umugani hari umugani mushya ivuga ngo umusogongeze wa cyane birangira ataguze nyamuneka abantu mu kinyarwanda basogongera ariko ubundi mu kinyarwanda mata ntanasogongezwa ngo umusogongezi wa cyane birangira ataguze niba ugenda basogongera bizarangira bataguze hanyuma muganga rutanga rw'amaboko wumvise ibyo Regine yavuze ngira ngo yashyigikiye ibyo mwavuze mbere ariko se mwebwe nakene ko mwavuze ko nka rutanga rw'amaboko Imanwa Nkuru y'u Rwanda mwebwe ku giti cyanyu n'ikigo muyoboye gishingiye ku muco nyarwanda cy'ubuzima bushingiye ku muco ikigo nyarwanda gishingiye ku muco cy'ubuzima ikigo nyarwanda cy'ubuzima bushingiye ku muco mwebwe mugira uruhe ruhare mu kugira ngo muhoshe ibibazo biri mu rugo ibibazo biri mu muryango mujya mwumva hirya no hino mu gihugu uyu mukurikiye mu itangazamakuru umugabo umugore bicanye abana babuze ubarira babaye imfubyi kandi bafite ababyeyi mwebwe nk'Imanwa Nkuru y'igihugu mugira uruhe ruhare kugira ngo ibyo bibazo byose bihagarare cyangwa se bigabanuke nibyo icya mbere ni iki kandi turabashimira ko tugifatanye kwigisha nkunda kuvuga ngo twige kandi tumenye tubeho kuko abantu benshi bazira kutamenya ndatekereza yuko nyuma y'iki cyigisho abantu badukurikiye ntabwo bari bugume uko bari yego erega buriya nyina w'ubugome ni ubugoryi ni izina ry'igitabo kimwe ndimo kwandika ubugoryi kutamenya ingorane zose tugira ari ibibazo twiteza ari byo duteza abandi bituruka ku kutamenya niyo mpamvu iyo umuntu amenya avuga ati kumbe se burya ni iki washaka kuvuga mbabarira rwose nari nakumvise nabi abantu ugasanga bari bapfuye ubusa kubera kutamenya kumenya rero kuraza guturuka muri uku kwiga iby'umuryango iby'urugo ariko sinaha tubyigira gusa abadukurikiye ari abantu bakuru bakwiye kubyigisha abana babo ariko kubibigisha ngo nta nubwo basabwa kubivuga nk'uko twe tubivuga ahubwo ni ukubibaho impamvu tuvuga ngo twige kandi tumenye tubeho ubuzima bushingiye ku muco kuko abana banjye uko bazambona mbanye na nyina
niko bazabana nabo n'abagore babo n'abagabo n'abagabo babo uko bazabona tubanye n'abaturanye niko nabo bazabana nabo n'abaturanye babo keshi na kenshi umuntu abaho ibyo yagiye akuriramo ndavuga iby'umuco ariko batungana bose ntabwo ariko bazi ibi bintu by'umuco nuko ibyo nakuriyemo na psychology nuko ibivuga birumvikana ahantu umuntu yagiye akurira haragenda hamurema none urubyiruko turimo dushaka kurwubaka ingo z'ejo rurimo rurakurira mu yahe maboko se twebwe baratubona mibiki wavugaga ibyo byo kujarajara hirya no hino uvuga by'ukuntu abantu bakunda ibintu byo bintu handi nibiba bifitwe n'abantu babikoreye igihe kinini babiruhiye ntagushobora guturumbuka ngo uhite wiruha mu bintu reka da uwo muntu ufite iyo modoka ihenze ufite inzu ihenze ufite amashuri menshi professor doctor wo ku rwego rwo hejuru umusirikare w'ikirenga abantu bakunda ibintu by'ibyubahiro yabiruhiye igihe kinini ubuzima buramukubita arihangana kugeza igihe yambariye ikamba wowe giturumbuka uti nanjye nibyo nshaka ndashaka iriya modoka ndashaka iriya nzu ndashaka computer ya Apple ndashaka iPhone nziza ya miliyoni ebyiri eshatu ndashaka gushaka guhera ku tuntu duto dutoya wa wundi nawe kuko hari ibyo yabuze mu rugo iwe ubwo ni ikigabo kiri aho ngaho cyabiruhiye igihe kinini ariko cyananiranywe n'uwo bashakanye kubera ko babyina amanyurane kuko hari inzira wenda batanyuzemo neza muri za zindi twavuga muri ya makone twavugaga uko ari atandatu noneho ati rero bwa buryohe bw'urugo ntabonera ahangaha reka njye kubushakira kuri aka kana k'agatoma kakiri gatoya ngo karanoroshye niko bavuga n'abatindi cyane n'akanyogwe nibyo ntazi rwose bare nuko nako rero kakakurikira ibyo biryoshye rero mu imbeba yakurikiye akaryoshye ariko kayita munsi y'ikigega y'urusyo ipfira murumva ntabwo yavuyemo ariko rero n'uwo mugabo nawe ubwo se urumva iyo bigira atyo washaka kumigirira umwana we byamunezeza urumva ntakiri umubyeyi wa bose ese iyo tugaye urubyiruko wagira ngo urubyiruko nicyo kibazo njyewe mvuga ko urubyiruko rudafite ikibazo cyo guta umuco kuko umuntu ntiyata icyo adafite ahubwo twebwe abakuru duhagaze mu wuhe mwanya none se ahanini uzasanga abo bana badashukwa n'abantu bakuru abana se bafatwa na bane ntibafatwa n'abitwa ko ari bakuru si ibisaza si ibikecuru se si ibikecuru byarindagiye ibigore bingana umusozi bigera mu mamodoka meza byirirwa byigomba udusore tuzi udusore twigeze gutera hano mu mujyi wa kigali ngo turapfubura dupfubura iki zapfubye umutima zitagira umutima noneho bakavuga bati twebwe reka dukore ibyo dukora twibonere agafaranga wibonere agafaranga se wowe gacwa we ibyo bintu byose ugenda wirohamo buryo umugore mwararanye aba yakugiye mu mutwe akujya mu mutima iyo abo bantu bose wibikamo bizagenda gute nihajya kubaka rero agasanga byose yarabizengurutse agasanga ntaho atageze yagira n'ibyago akagera ku biri inyuma ku byo yagiye abona ubwonko bwe niza nk'inzobere mu by'imitekerereze buzana ibyo bita amashusho mbikabitekerezo image mentale noneho cya gikorwa urimo gukora bigatangira kugenda bigisomera muri bya bindi wakoraga rataha niho hari heza uzi ko ibi bitameze nko kwa nyiranaka dore ahandi hameze nko niko amashusho amera niyo mpamvu uri muri iyi studio ya Isango Star waragiye no mu zindi uhageze utangira kubona inziza n'imbi bihita byikora bikorerwa mu mubiri ibyo biza bifite ubukana ntabwo biriya bintu bibera mu mubiri wowe ugira ngo ni mu mubiri ariko ni mu ntekerezo ndetse no mu mwuka niyo mpamvu abanyarwanda banakubwira yuko ugomba kwitondera umugore mugiye kubonana cyangwa umugabo nawe mugiye kubonana ariko cyane bavuga abagore kuko abagore nibo bamukamugwiza kubera ko nubonana nawe azagutera intubya ibyawe bitube cyangwa kugwize niyo mpamvu bavuga abagore b'intubya cyangwa bamugwiza bamukamugwiza kuko nyine banagwijije bafite ibyo bagwijije ubwo abadukurikiye bakuru barabyumva ngo se waragwijije uzi ko biriya biba birenguriza kukugwiza nyine zanka none se ntubona ko nabyo bimeze nk'amahembe yego rero iyo bakuru baravuga ngo yuzukuru cy'amagana
ngiyo bakurura yamyeyo yuzukuru cy'amagana buretse kubwire birakomeye amagana baba bavuga ninka nubutunzi nikuvuga ko nibo abagore b'umutima nibo bagwiza urugo nanone amagana baba bavuga nabantu nibo bagwiza abantu bazagwiza abantu nibintu ariko batameze batyo batagwijije ibyo kuko batagize umutima kuko niyo babigiraga kera baravuga ngo nukwambara nuguhisha nugukingaho iby'imbere bikaba iby'imbere iby'inyuma bikaba iby'inyuma urumva ari kintu umuntu ababuze ni wa mutima n'ubundi barengurizaga uwo muntu yabasha kugwiza cyane rwose ubwo rero urumva turakoma urusyo ariko turagomba gukoma n'ingasire turavuga ngo ingo z'iki gihe ariko ni no kureba ese turemera gusubira aho ingo nzima zavaga kugira ngo natwe tubakure kubaka ingo nzima kubaka imiryango mizima kubaka u Rwanda ruzima cyangwa nyine turaho kuri Facebook simbabujije turaho kuri telefone mpaka nimero kawe pasa mwana hari byaje ngo byitwa pasi kandi ubwo guhaye icyo yamaze mu buntu ibyo yanze we nibyo guhaye bega inshuti mbi mbega baranga babi ubu ngubu iyo turebye Regine hari ibintu muganga rutangaga bwo yavuze bihora n'ikintu mbona hanze angaha cyeze aho usanga abasore benshi rihadaje gushaka n'abagore bangana na ba nyina cyangwa se abakobwa bagashaka n'abasigabo bangana na base Regine iki kintu cyo ngo murabishaka wikise ko ari amahitamo yacu Yajije kino kivuga kwiki? Bo jewe mu bibazo byugarije urugo icyo sinkibara ku cyane ko gihari cyane. Kiri muri bwa busambanya ariko iyo bigeze igihe cyo gushaka usanga umugore ashakana n'umusore bari mu kigero kimwe kuko ingo zitanganaho umugore ashaka umusore ukiri muto cyane ni nkeya n'ingo abagore bari gushaka abagabo bari gushaka donc udusore turi gushaka abagore babaruta cyane nazo ni nkeye ubwo rero nge navuga ngo icyo sinkibara mu bibazo cyakoze ndakibara nkaho icyo giye biba ari ishyano ryaguye uwaba yabaye igihone ku mugani wa rutanga rw'amaboko ariko sinanabiha umwanya kuko sinanabivugaho ubwo bugoryi bwabo nibabugumane ntibazabwanduza abana b'u Rwanda icyo nicyo navuga cyakoze ndavuga ngo ibyo biba byagendeye kuri kwa kutanyurwa ubonye ko Regine n'umugore w'imyaka 45 50 afite imodoka nziza afite amafaranga iyo ubonye imodoka agenderamo utekereza utafite n'amafaranga nawe koko ntatinye kuyagutega hanyuma noneho nawe ubwo akabugabo kagahaguruka ugatangira kwikubita mu gatuzu ukerekana rwose ubushobozi bwawe bwo kumwemeza mu buriri ariko mu by'ukuri ni ikibazo nyamukuru gihari ni ukutanyurwa ntunyuzwe n'ubuzima urimo ntuzi ko ushobora gukora cyangwa ugashaka ubwenge hanyuma noneho ayo mafaranga reje nafite ukibonera yawe menshi kandi ukazabona umwana mwiza w'umukobwa muri mu kigero kimwe cyangwa se donc umugendanye mukwiranye mukubaka urugo rwiza rero ugiye kuri wa mugore urakoresha foru nyinshi kugira ngo ubashe gusatisfizo umukecuru hanyuma noneho bizanatume nujya no kubaka urwawe hari ibyo utazashobora gukorera urugo rwawe kubera ko wamenyereye za ritime ziri hejuru cyane ese urafata umwana utaramenyereye abagabo ugenda ujye kurwana nawe nkuko warwanaga nabo bakecuru basaziye mu bagabo bamaze kugibwaho n'abagabo barenga bangahe urumva hari ibintu bitajyanye ariko kutanyurwa kiri ku isonga sibo mana abajene y'ibabanyurwaga erega ushobora no kuvuka mu muryango mubi ababyeyi bakaba nta rugero rwiza baguhaye ariko ukajya ureba mwarimu wakwigishije ukavuga uti nge nzakora nk'ibyo mwarimu yakoze nge nzajya ngenda nk'uko pasiteri runaka agenda ukareba umuntu wakubera role model cyangwa se umuntu wakubera urugero rwiza ukaba ari we wigana ukaba ari bugendera cyangwa se ukamugisha inama nk'ubu uganiriye na rutanga rw'amaboko ukuntu byonyine aganira ubwenge bw'inshazi uburyo aganira urugo umuryango uburyo yumva ibintu by'imibanire uburyo yumva umuntu umutima uko uvuga bikwereka ko unamuganirije w'umusore cyangwa se uri umukobwa we yitegura kubaka urugo cyangwa se uri gushaka ubuzima hari inama nziza wajya umukuraho hari urugero rwiza wamukuraho ni umubyeyi afite abana afite umugore ese uko ukuntu yita ku rugo rwe ukamugira menta wawe ukamugira umubyeyi ushobora kukuba hafi muri urwo rugendo nubwo ngo ikibazo cyabaye ese ababyeyi bawe babuze ubwenge nawe uri ubwenge tujya twirirwa dusenga duca za karande ndaca
ibikomoka kuri papa ibyo data yaba yari amasezerano yagize ibibi yakoze ntibinkurikirane like that twasenga tukabicagagura ndetse niyo bajya kuragoza kumugani baragenda bagacizo karande bati dore ni umyuka ikomoka kwa so dore byagenze gutya n'ibiki ariko mu byukuri karande kwica kwa mbere ni ukugira umunyumvire itandukanye niyo wabonye niba so yararwanaga na nyoko cyangwa se yarakubitaga nyoko cyangwa atarabareze neza nawe se bifuza ko abana bawe ariko bazakura njye numva abantu bamwe bafite ibitekerezo byiza hari nk'umuntu umuganira akakubwira ati jyewe ntabwo nize amashuri menshi data ntiyampaga ibikoresho yaranywaga gasinda mama akarwana no kubona ikitutunga ati none rero njyewe ubwo ndiho nzakora uko nshoboye abana banjye ntibazigere bagira ibibazo nk'ibyo nabayemo ntibazakurire mu rugo nk'urwo nakuriyemo uwo nguwo aba yaramenye ubwenge yigiye kubyamubayeho yiga ndetse ahita abirenga afata icyemezo cy'uburyo azagira ate azarira abana be uwo ndamwemera hakabundi kubwira ati ati se ngewe hari amashuri nize ati ibyo byana nabyo bizihigire muri make uwo ntiyigiye ku mateka y'ibyamubayeho ngo abashe gutegurira abana be abashe kwitegura hari umugabo umwe twiyeze guhura mama we yari afite ubukwe na papa we bategura kubana mama wabona akazi ko kuba sekretari mu karere kamwe kera mbere ya genocide akigerayo abaye sekretari muri wa burugumestri kwa burugumestri uwari burugumestri ahita amusambanya ku ngufu amutera inda amaze kumutera inda umukobwa ipfunwe riramufata ariko igihe cyo gushaka kigeze umugabo aramushaka amushakana nande na wa mwana uri mu nda mu byukuri umugore yashatse atwita inda ariko iyo nda yari yande yari ya burugumestiri w'icyo gihe noneho ageze muri urwo rugo umugabo amaritreta wa mwana ndetse atangira no kujya asuzugura wa mugore amucyurira icyo kibazo cyabaye ku mugore nkaho umugore nyine yiyandaritse nkaho umugore n'ubundi atari we wamufunguye byinshi cyane noneho ikintu rero nakundiye uwo musore uwo mugabo twamenyanye yarabaye umusore gahunda yari yarihaye mu buzima yari uko atazigera aca inyuma umugore we kandi yuko atazigera abyara abana b'impara kubiri ku bagore batandukanye ko naramuka ashatse ubuzima bukamuhira azashimira Imana nashaka ntibumuhire nabwo azashimira Imana agume muri ubwo buzima uko yabwaki uko Imana yabumuhaye yari yariyemeje atyo n'uburi n'umugabo arubatse amarerezuma ntarabona urubyaro ntarabyara kandi amaranye n'umugore imyaka 15 ariko Imana ntiyamuhaye umwana uko yabivugaga niko yabikoze ntiyigeze aca inyuma uwo mugore aracyamukunda nk'uko yamushatse aracyamusherisa ariko yiyemeje ko atazigera ateza ikibazo na kimwe nk'icyo we yakuriyemo mu rugo iwabo rero hari abantu nyine bafite ubwenge ku buryo atazitwaza ngo ababyeyi banjye ngo imiryango nakuriyemo ngo twese twarezwe n'abandi hoya igira ku bandi reka ni wakwigira no kuri Perezida Paul Kagame Perezida Paul Kagame afite abana be bakuze neza barezwe neza ntabwo uri buvuge yuko abana be bize kurirwa neza ariko abaye perezida wa repubulika na mbere yuko abo perezida barirwaga neza kuko n'abantu ubona bameze neza bafite uburere n'urugero rwiza ntiyigeze atandukana n'uwo bashakanye uyu munsi wagira ingero nyinshi wagenda ureberaho zakubaka zikagukomeza ndetse ukagisha inama abakomeye bafite ubwenge bakagufasha ukamenya ukuntu ugenda ukemura ibibazo bimwe na bimwe uhura nabyo birumvikana hanyuma nkuko wari ubivuze hari ikintu nakunze kuri rutanga rw'amaboko wambwiye ko ngira ngo mwize mukurikirana muri kaminuza y'u Rwanda cyane cyane nabikubwiriye n'amakuru sinzi ukuntu byanyuze ngo byumvise tutarajya mu kiganiro mwumva hanyuma rero nakunze ukuntu anavuga ko akemura ibibazo biri psychology bigendanye no mu mutwe ubwo mu kinyarwanda ni iki bumenya muntu bijyanye n'imitekerereze arangamutima ubuzima bwo mu mutwe umuyobozi w'ikigo cy'igihugu gishingiye ku muco kigo nyarwanda cy'ubuzima bushingiye ku muco ntimubona ko
ntimubona ko igihe kigeze kugira ngo kuko mukorera mu mujyi wa Kigali kandi u Rwanda rufite uturere twinshi ntimubona ko igihe kigeze kugira ngo mushake amashami kugira ngo abanyarwanda hirya no hino babagereho nimba mwashinga ishuri ata kuburumva kubakira mu kiganiro muzamusanga mufite musanga ari byo twategeye kubabaza nimbona ko iki kize ngo mushinge nk'icyo nakwita ishuri abantu bazajya babagana muri buri karere mu murenge gutyo ibitekerezo ishuri ry'ubuzima bushingiye ku muco n'icyo kubgwacyo kugira ngo kivuke ni mu bushakashatsi nakoze nsoza kaminuza kuri kirazira n'ubuzima bwo mu mutwe noneho bigaragara ko ingorane nyinshi abantu bagira kurinda zina barwaza n'uburwayi bwo mu mutwe nuko batatiriye umuco harimo n'izo kirazira kugira ngo rero ibyo bibazo bitaba nuko abantu biga kubaho ubuzima bushingiye ku muco akwiye kubaho rero ikigo kibibigisha niko buryo ikigo nyarwanda cy'ubuzima bushingiye ku muco cyavutse biturutse no muri ubwo bushakashatsi ubwo naho mba navuga nibyo twiga yaba twageraga amahirwe abiga bose buri muntu kuko nta muntu urangiza kwiga kaminuza adakoze ubushakashatsi hakagira ikintu kivukamo ndetse ubu wagira ngo twagira ibibazo byo kuburabura imirimo no kubura iki kandi twashakashatsi tukagira icyo tubona noneho rero nta mwana uvuka ngo yuzure ingobyi nako yuzure ingobyi ubwo rero tutangirira icyicaro mu mujyi wa Kigali ariko noneho n'ubu nyine abantu bagenda babisaba kuko abantu kutugana baturutse imihanda yose nibyo nabava mu Rwanda rwiyo hanze y'igihugu nabo baraza ntabwo biba bihagije biba bikwiye ngo naho tuhagaba amashami ariko rero buhoro buhoro nirwo rugendo Imana y'u Rwanda izagenda idufasha wambazaga mbere icyo dukora ni ukwigisha ariko harimo n'ubuvuzi ubuvuzi igihe ubuganga bwateye buryo umuganga ni impine y'umuganga wose nkuko DR bivuga impine ya docteur umuganga huzi kuganga bura rero no gukura mu bwandu ubuganga burya ni ubwandu ni uburwayi abantu bararwaye bafite ubuganga bakeneye kugangahurwa bakeneye guhumanurwa ibyo byabateye ese niba ari ukutumvana hari uburyo ufasha abantu mu bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe kumvana ese niba ari ibyo bitabo ko ari imyuka mibi byabateye hari uburyo bikurwaho cyangwa se abazimu babe babateye nabo babuze umuntu kubaka wavugaga ibya karande ariko wenda mvuzeho gatoya burya karande ubundi nta uyikura karande ahubwo uhirandutseho warunduka karande rega n'ukurandaranda uzi ko biva kuri wa mwishwa turongoza wo kurandaranda ubwo wenda nakanyuzemo kugira ngo n'ikinyarwanda nacyo bidufashe ariko ntago wakura ibyo uranzeho kurandaranda ahubwo niba hari cyagenze nabi muri urwo rurandaranda nicyo usabira kugira ngo kiveho cye kugukurikirana ahubwo ikiza cyabayemo abari cyo gikomeza ubwo rero harimo kwigisha ariko harimo no kuvura harimo nako kubaza mwavugaga ariko bizankundira ntibizankundira ndeberayo ko bizakunda nyambwira abantu ariko nubwo ndo umupfumu buriya nanjye nagiye gushaka mbanje kuraguza kuko ntabwo ubigisha abandi ibyo udakora n'ukubaza imana tubyumve duke muzima barahari barahari rega ubwe y'abantu babaga abantu b'i Rwanda barahari barahari none se mugira ngo rutangirwa mu buko niwe mupfumu usigaye mu Rwanda wenyine iyo turebye hanze ahangaha kera n'imiryango yamenyaga abiraguzaho ntago ari ibingibi umuntu aza hano kuri televiziyo no kuri YouTube yashonje akiyamamaza ngo ni umupfumu oya imiryango imenya umupfumu iraguzaho kuko yagiye muraguzaho bigakunda nkuko umenye ngo uyu ni umunyamategeko wacu uyu ni umuki wacu uyu ni udukorera ibingibi ntabwo wafata imari yawe umuntu wese ngo niwe mubazi wanyu muko nabo mu Rwanda isaba abantu bakora za business zitandukanye gukorera mu mashyirahamwe mu matsinda ujye ubyumva hanyuma iyo bigeze mu buvuzi gakondo cyangwa se abapfumu bakuru b'u Rwanda imikorere n'imikoranire yanyu ihagaze gute ngo ndavuga ba muganga rutangarwa amaboko ba muganga cyangwa umupfumu usarongo ngeranye nawe yanyuzana muri mutima w'urugo n'abandi baganga nababyita situzi no kubatandukanya ngo nuhe w'ukuri nuhe utari ukuri imikoranire yanyu ni iyi reka mvuge ibya rutangarwa amaboko kuko ibindi sinabivugira nibyo ko buriya ikigo nyarwanda cy'ubuzima bushingiye ku muco kirihariye ni ikigo kigenga ahubwo gikorana na leta kikaba ari ikigo cyaturutse mu bushakashatsi ariko tunabihanganisha kigaho nabyo urakoze
urakoze cyane kandi Imana y'u Rwanda irahari izadushumbusha nubu turayenda dusubira iriya ngo rizagaruka ibintu biragenda bisubira mu buryo noneho rero kikaba ari ikigo kigamije iterambere ry'igihugu rishingiye ku muco umvise ko byaturutse mu bushakashatsi gushimwa n'igihugu kurinda ikigo kivutse kigahuza ubuvuzi bwombi niyo mpamvu navuze ko gihariye urumva nk'umuganga wize iby'ikiganga noneho n'iby'umurage bya gihanga tukaza kubihuza n'ibyo twize tugakuramo igiti cy'ubuvuzi bushingiye ku muco ibyo rero urumva bifite uko bikora ariko wenda nanavuzeho gatoya kuko buriya ndi no mu batangije ihuriro ry'abavuzi gakondo mu Rwanda bwa mbere hano mu Rwanda nari bera oya ni kera nari nyiva kuri kaminuza nayo nyiva muri kaminuza buriya nari bereye umunyamabanga mukuru ndi n'umwe mu baritangije rero ariko rifite uko rikora nicyo nashaka kukubwira hari inzego icyo gihe umusanzu wanjye narabutanze birarangira ajya no mu bindi kuko nk'umushakashatsi nashaka kwerekana yuko abo bantu badakwiye gupfa ubusa cyangwa ngo bafatwe nk'abasa gihobe ahubwo ko leta ikwiye kubafasha kugira ngo imenye abukuri n'abatarabukuri biroroshye rero nta kintu kitakorwa mu kavuyo igihe cyose kidafite itegeko igihe cyose kidafite umurongo ngenderwaho ibyo wenda byaba ikiganiro ukwabyo ariko icyo twashaka kuvuga ni uko reka tujye ku ngingo yacu yatuzanye hari umukunzi wacu wanditse ati muraho neza Regine na Sibomana nitwa Ndimugakiza ikiganiro cyanyu ndagikunda kandi koko urugo rwubakiye ku mana rurakomera gusenga bituma nibura wongera kwibuka ko atari wowe wibereyeho ubwawe gusa kumenya umuntu birambuye biragoye ariko Imana yonyine igituma tubasha kubana n'abantu b'ingeri zose Regine nkunda ko uvugisha ukuri Sango Star ndabakunda cyane ni Sylvain Siverero turagukunda cyane natwe kandi Imana imuhe umugisha yanditse ati kandi rwose ndabakurikiye cyane noneho SMS yanjye muze kuyisoma njya mbandikira ntimuyisome anyway ndabakunda kandi mbakundisha n'abandi uyu ni umukunzi mwiza inshuti nziza ikiganiro mutima w'urugo Imana imuhe umugisha imwubakire urugo rukomeye ngira ngo tumusabiye umugisha ku Mana y'u Rwanda arakoze cyane rwose hari abantu hanze ahangaha usanga cyane cyane bigeze ku bantu b'abadamu usanga barabuze nk'urubyaro adatwita atabasha gusama ugasanga nk'umugabo aramuhotera kandi ndari Imana ibitanga abantu nk'abo ngabo iyo babagannye hari ikintu mubafasha yego ariko nta nubwo ari umugore wenyine ubura urubyaro n'umugabo ararubura ni nk'abaziza abo bashakanye ngo ntabyari bitsina ibi n'ibi umugabo akabiziza umugore niho nakubwiraga ko ni ukutamenya umugabo niwe utanga igitsina ibyo rero ntabwo abantu babize ariko bituruka ku bintu bitandukanye niyo mpamvu ugomba kureba ese ni imisemburo ibitera ese ni imbuto ze zidakora neza ibyo no mu kiganga mvamahanga biravurwa bigakira kuko baba babibonye ariko noneho wenda barebye ibyo byose basanga n'ibizima ariko byaranze aho rero niho abanyarwanda bavuga batari ko mubaze jya kubaza Imana irebe yego wereka kuraguza ni ndengurira ibyarengeyeho ntabona ubuzima burimo burandenganaho ntabona wowe ureba kure ukarebaho ntabona nk'aho Imana ireba urabona birengeye hehe biraterwa n'iki kabitera ni iyihe kandi insinzi ni iyihe rero niho usanga hari abo wenda bazinze reka n'abantu bashobora kubazinga umubano mwiza bagahora babyina amanyurane aba bantu bakeneye imitsindo yo kugira ngo babone inzira z'imitsindo kurya n'icyo abanyarwanda bagiraga bita inzaratsi abandi babyize ngo nambaruza ariko ntabwo ari byo inzaratsi nusoma ibyo bitabona kubwira nk'igitabo cya Bigira Umwami n'inzara ni inzira tsini imitsindo ni inzira z'imitsindo kugira ngo utsinde ikibi cyatuma utagenderanirana na mugenzi wawe neza ibyo rero niho tuvuga ngo nta buganga butagira ubugangabuzi nta maruzi atagira ikirogoro nta kuzinga kutagira kuzingura nta joro ridacya n'ibibazo ibyo ari byo byose mwaba mufitanye byabonerwa ibisubizo abatugana bo barabizi ariko wenda n'abababyumvise bwa mbere bakeneye kutugana ikigo nyarwanda cy'ubuzima bushingiye ku muco gikorera mu mujyi wa Kigali ku Gisozi abantu batugana
bashobora kuvunyisha kuko nditwakira abantu uko baje bakahamagara kuri 078851471477. 078851471477 ku mbuga ngurukanabutumwa hose barebe muganga rutanga rw'amaboko Facebook, Instagram, YouTube hose, Twitter hose cyangwa yabaye X ni muganga rutanga rw'amaboko. Yewe hari ikintu ugeze kuvugaho tuganira jewe nakunze uburyo urugo nyine urufatira mu mizi ugaragaza aho rutangirira mu ntangiriro hasi kuko ntago urugo rutangira umunsi wubatse urugo nta nubwo rutangirira gusa mu kurambagiza urugo rutangirira mu burere wahawe kwibere wonse umubyeyi wakureze aho wakuriye urugo wakuriyemo n'ibindi bikazagera ku rugo wubatse uyu munsi kuko uravuga uti urugo nyoko ayubatse naso ni rwo rugo umwana ukomoka mu rugo rwazubaka hanyuma harakantu rero wavuze uravuga uti umukobwa barebaga ya aratubya cyangwa se agatubura bikagendera kukuba afite yacimyeyo icyo kintu ndashaka ko tukigaruka ntago nagira imana ngo mbone umuntu ukivugaho nkikubajije kuko si bo mana we yenda atayihise akumva ariko ntago nagira imana ngo mbone umuntu ukivugaho nayitsinze kuko atari byo byari byatuzinduye ariko ijambo ribitsinda biranarira nimye irabitsinda nyine nimye irabitsinda ariko kuko atari byo byari byatuzinduye cyane ne gusa reka tukigarukeho kuko ubwo reka nkikubaze ikibazo mu byukuri ese kirakenewe kuko nzingo zimwe na zimwe zagiye zisenyuka kubera icyo kintu ariko ni ingo z'abakuru abatoya bo ntago ibyo bamenye ibyo biva niyo bijya ndetse ni ibintu biri gucika ariko ukurikije uko wabivugaga hari imigenzo myiza cyangwa se imico myiza umukobwa yakurizagaho kuba afite igendeye kukuba icyo gikorwa yaragikoze iyo mico myiza yajyanaga n'icyo gikorwa yabagariye ese muri iyo mico ntihaba harimo no kwifata k'umukobwa ku buryo azashaka ari isugi ese ntihaba harimo kwifata k'umukobwa ku buryo azashaka atazwi n'abagabo benshi atarazengurutse hirya no hino bose bamusogongere nk'aya mata twavugaga nagira ngo umbabarire uriretinge ku ngeso nziza uhuze icyo gikorwa abantu bazavuga bati ko babigize muri kumwe abantu bantera ibi byanabaye uhari nawe munyimane rero ugerageze ubihuze n'icyo gikorwa n'ingeso nziza umukobwa yakomozaga kuri icyo gikorwa nibyo nari ngiye kuvuga nti nubwo atari yo ngingo nyirizina ariko nayo yanazamo kuko mu byo kubaka urugo ubundi si umugabo n'umugore nyine bashakanira iki ntabwo ari ukurebana mu maso gusa ni ukurongorana rwose urabivugisha amatama yombi urabicira inyeri kandi ari urukonda wowe nyine uracyari umusore ariko birakomeye nicyo kintu cyonyine gikomeye ubundi mu banyarwanda cyashoboraga gutuma umugabo asenda umugore kuko yasanze ko ibyo kubaka urugo bwa mbere ubusugi cyangwa se ibyo kubaka urugo ntako ameze urabibona mu ntanga ya mugoyi na nyiragore iyo baterana amagambo ngira ngo hari tuzagomba kubireba ubirebye nko kuri YouTube abantu bayibona bashake mugoyi na nyiragore umugabo n'umugore baratongana umugabo agatangira atonganya umugore ko ntacyo amumarira ko yamushatse agira ngo azamwubaha yagize gute ariko umugore nawe ati nakorakoye kuko mugoyi yari ikiremba ntacyo yari ashoboye namuhaye inshyushyu ngo ashyuhe ashire imbeho mbona ari icyanamagaje mbona ntacyo abiziho iki cyanamagaje rero bakijyane kwa nyirakuru bagisige mu bisage nta kindi cyari kimaze havi wa gakobwa we kambaye agacirane kagize gute akamutuka katazi no kubaha
undi ati niba ari ninka wakoye bigende birya bagaterana amaga nicyo kintu babapfa abantu bashake iyo nanga ya mugoyi na nyiragore eh nta ntabwo urumva iyo umuntu ari kiremba nta kigenda ntacyo zabasha ariko ku rundi ruhande ni nako umugore nawe wazaga nta kwameze mu bijyanye no kuba ku rugo harimo nk'ibyo hari intinyi baravuga bati niba ari intinyi yazanye bwa nabantu bakuru ndumva ugenda umbaze biri muri yonanga n'ubundi niba ari intinyi yaza erega nta kintu burya abakuru batasize bavuze bamujyane mu bacuzi bamucurire ha makara ashira intinyi kuko nabasha gutinyuka kuba hafi ya makara y'abacuzi ntabwo yatinye kurongorwa nicyo bavuga kuko umuntu iyo yajyaga kurongorwa bwa mbere byabaga bitinyitse yari bazaga atari ku izi nzira ubundi bazinyuramo bate byabaga ari ibintu mbese bimuteye impungenge ni nayo mpamvu kenshi bajyaga no gushaka barira kubera ko ntabwo azi ibintu mwene bakirira babimaze iyo batinde nuko ariko rero hakaba n'amarangamutima yuko asize umuryango wabo nyamara agiye mu wundi ariko rero bakakubwira ko ugiye kwa ba mwana b'iwanyu ni ukuvuga ko nabo bagiye kukubyara mu bundi buryo bwo kubaka urugo nashaka kuvuga ko no ku rundi ruhande umugore nawe wagendaga ataragize ibyo by'abagore bituma amera neza urugero akaba adafite ububobere barengurizagaho bakayabyara nk'umwana bati ni muka gatare rwasubone n'urutare n'ubundi bakamuvugiraho ibintu nk'ibyo ngibyo biravurwa bigakira wese si iby'umuntu erega duhinduka ibyo turiye nanone uko dufata imibiri yacu none se n'ibyo wagira ngo ntibiri mu byabizanaga kuko ndaza kubisobanura nashaka kuvuga guhishingiro ikibazo cyawe nubwo atari cyo cyatuzinduye kuko mu bituma ingo zisenyuka icyo hubwo cyari ku mwanya w'imbere mu banyarwanda kubaka urugo erega niyo bavuga kubaka urugo ntabwo ari uko wubatse inzu ngo mugende mujyemo ubufite iki oya ni ukurongorana reka tubivuge gutyo kw'abashakanye rwose ni ukurongorana gutera urubariro nuza ku kigo nyarwanda cy'ubuzima bushingiye ku muco uzasanga hari ikigo kinini cyubatse nyine by'iterambere uko bimeze ariko hariya ku gisozi ariko gifite imbariro imbariro za kinyarwanda abanyabugeni bacu babikoze neza cyane yego ariko byo biri mu buryo bw'iterambere gusa tubikora mu buryo bw'ubugeni noneho ni mpamvu ki rero ni ukugira ngo abantu bumve ko icyo kintu cy'urubariro kirakenewe kuko urugo rudaterwa urubariro rurahirima ruragwa si byo twavugaga iby'abapfubuzi si byo twavugaga iby'abagabo bajya mu twana basize abagore babo kandi bafite abana bangana nabo ni uko icyo gikorwa kitagenze neza ikindi ubwo twavugaga iby'ama iPhone twavugaga iby'amamodoka twavugaga iby'amazu twavugaga iby'iki ariko nta kintu kinezeza umuntu mu buntu bw'uko ameze umugabo anezezwa n'umugore kubona n'umugore umugore aneze mu binezeza mu biryoha biba ku isi umugore anezezwa n'umugabo niyo mpamvu niyo bamaze kugira ibyo bagira bavuga kurangiza bagejejeyo barangije bageje ku gasongero k'ibyishimo point culminant kagasongero k'ibyishimo ukongera oya impamvu mbivuze gutyo ni ukugira ngo ababyumva muri izo ndimi babyize batyo nabo badasigara tujyanire y'ibyishimo byabo ariko tugarutse mu kinyarwanda niho biryoshye cyane ku ndunduro y'ibyishimo bakavuga nyine ngo ni ukurangiza warangije oya sindarangiza akagomba kumuherekeza kugeza nawe agezeyo ntawe usiga undi mu nzira ntawe usiga undi njye ndifashisha ururimi rw'amahanga rwo gutera amabuye yego there is a big difference between making love and making sex ni ukuvuga ngo hari itandukaniro hagati y'iki n'ikira ngo gukora urukundo no gukora imibonano mpuzabitsina reka nkubwire rero ibyo bintu utangiye kuzana n'ibyawe ndeka nivugire ibyanjye reka nigishe uze kumbaza kurongorana kose ntabwo ari ukubaka urugo ariko kubaka urugo ni ukurongorana kuko hari ukurongorana wibye usogongeye ibidasogongerwa kwa gusogongera amata kandi amata ntasogongezwa kwa gupfundura uduseke tw'abandi ugiye ubona
kandi nta agaseke ntigapfundurwa abanyarwanda baravuga ngo karapfundikiye nzagapfundura rukuje uzu mugani wa nyabwangu na nyabucurere bombe babahaye uduseke babatuma kubabyeyi kwa banyirakuru barababwira ngo ntimupfundure mpaka mugezeyo nyabucurere ni umuntu nyine wigengesereye agenda gakeye akigendereza ijambo bamubwiye ntashobora kurebamo nyabwangu wabavuga ati eh ku mundi binjanye ni namenya harimo nibiki hinga mpfundure ndore apfunduye akanyoni karigurukira uzuko abanyarwanda bavuga ngo akanyoni kataguruka uramenye bakabyita nakanyoni nicyo babavuga kuko iyo kagurutse nyine karagenda inyoni se yaguruka ukabuyikurikiye bivuze ngo ni ikintu kigenda rimwe kikaba kidashobora kugaruka ndagira ngo wumve uburyo abakurambere babifataga sibo mana ndagira ngo ibintu utabifata minenego kuko birakomeye abakuru badukurikiye umva inyoni igurutse wabasha kwirukanka ku nyoni ukayifata inyoni igurutse wayiruka nka ukayifata niba buri umuhigi waryari yagiye bayagiye nubwo buri maguru yasarwaye ntabwo byashoboka keretse kugira amahirwe ukabona wayiteze mu mutego nabwo ntuyitega ngo uyice hari umutego uyubararaho ukaza ukayifata ukabona kuyijyana kuyikoresha icyo ugomba kuyikoresha ariko umva ko babigereranyije n'akanyoni akanyoni rero kadapfa kuguruka witfundura rero kubonye ibi byampa nawe nge numveho niki numvise n'abantu basigaye bahanga ngo nubuhanzi nange numveho wumva iki se wakumva ubusa ntabwo ari by'irwanda ntabwo amata asogongezwa iyo ari amata nyine aba ari amata kandi amata ntibayasogongera ngo bumve ko ari amata ahubwo amata agira gitereka ureba umuryango ukareba urugo umuntu avukamo ukareba inshuti afite iyo niyo gitereka ukavuga uti buriya ni amata mazima kuri bya bindi rero mu byo rero abanyarwanda bakoraga kugira ngo icyo gikorwa cyo kubaka urugo gutera akabariro urubariro wumvise ko kandi urugo rudaterwa urubariro rugo ubwo tuboneyeho guhugura abagabo n'abagore badukurikiye bazi ko icyo kintu kigenda bigura intege mu ngo zabo nyabona ntimwongere kuvuga ngo ariko ubundi icyo nicyo dupfana si ubundi ibyo nibyo ndebamo wongera ngo kureba imibiki bindi uyu nicyo mwahuriye abandi badashobora guhuriraho kandi nutabimugirira uramuteye ikibazo cyo kujya gushaka kubigira ahandi kandi atari iby'u Rwanda ubwo rero uramenye utazicuza bashakanye rero badukurikiye twese ibyo bintu twumve yuko dukwiye kubyitaho umusonga wundi nawe bugira uwawe niba bitagera yuko ufite n'ikibazo ubyivuze kuko biravurwa bigakira mu byo rero bakoraga bwa mbere nkunda kubwira abantu ko biva kera wavuze ko mbihera kera abantu bazakurikira nk'ibyigisho by'umuryango tugira kuri YouTube yacu muganga rutanga rw'amaboko ndi kumwe n'injishi n'imyambi umugore n'abana imyambi nicyo bivuga mu kinyarwanda umwana umuhera kera warishora hahara iki urumva ko hazamo gutunga kuko nta cyaharara nta kihari noneho ukiri gita n'uwariye rero warishora ukazajya kugera hirya iri ukagira igita ariko ni gake gake uhera hano ukazajya kugera riya hari abantu nabo bahita biruka nka bagera mukwaha kandi ngo mvuga niyo ngiye abantu barahumva rero mukwaha uhita ugerayo ubanza kureba icyaraye ubanza kugira gute ubanza aho ni hafi noneho ukazajya biherayo mu gukira igita umwana akumva ubukira igitwa wa mwana wumvise ubukiri gitwa burya n'ibindi azabyumva uziko hari n'abantu bera ijambo ry'urukundo atereka ibyo bintu byawe nabuze byose byakumara iki mu rugo kubera ko yakuze yarakayutsemo ubuntu nta buntu agira hanyuma ibyo ni bimwe mu byakoraga hanyuma rero hakaza n'icyo cyo guca imyeyo kuko n'ibirebire ntabwo wabimarayo guca imyeyo rero bwa mbere babigiriraga guhisha iby'imbere mu mutima kuko imyambaro yari itaraza ni ukwambara ni umwambaro aho iziye rero n'uwambara ariko agira icyo yambariraho abantu se ntibagira imyenda y'imbere bakagira n'iy'inyuma ariko ukunda kuvuga abanyarwanda babyaraga abana bakabita rukunda kuvuga wowe vuguziga abanyarwanda baravuga ngo vuguziga sibyo umuntu w'umutima agenda akingaho aziga noneho rero aho imyambaro iziye ariko nibyo urumva bwa mbere hari umwambaro ngo aho umuntu aticara baravuga ngo bakamureba mu magara ngo nibiri hanze ntiwumva ibintu byose bihita bijya hanze akwiye kuba umuntu wirundarunze aho imyambaro iziye rero n'imyambaro burya ntabwo babunuje
banyarwanda babonye ikanzu bo bayita ikizibaho kuzibaho gukingaho kingaho zibaho niho hazi inyegamo umukobwa muzima umugore yakwiye kuba umuntu uzi kuzibaho kandi buryo ukazibaho inyuma biba byabanje kuziba ku mutima icyamenye ntabwo yakagirirwa niyo mpamvu babita abagabo bitwa ba muziga muziga ndonyi abagore bakitwa ba muzigabanga kuziga mu kirundi no kuziga bibaho abazigabanga ababika ibanga hanyuma urumva imboneza bitekerezo yo gushimyeyo kwiri kure cyane imboneza bitekerezo filosofia yo gushimye iri kure cyane hanyuma rero nje kubyibyishimo urumva neze by'ikiganga buriya umuntu giye mfite ubwoya ku mubiri umuntu ufite ubwoya ugatuza hose warebye yo wa muhungu ariko kagahungu akunda kuvuga cyane injisha yageza kubaza aho wabiboneye azagira ngo nange nsigaye ngira bya bindi byateye wo gatsindwa ibyiza dore twari turi aha nta handi nziranye n'aka gahungu noneho umuntu ufite ubwoya nutabufite ushatse kumukirigita ugenda ugira gutya wegereza ku ruhu rwe mukekereza ko wagira ubukirigitwa vuba cyane n'utabufite arinde ufite ubwoya n'utabufite ufite ubwoya niwe wagira ubukirigitwa aha kubera iki kubera ko ubwoya ni imyanya myumviro nk'antene ni nk'imisatsi uzabona ko uyu muntu aguturutse inyuma agashaka kugukora aho atari gukora aho utanamubonye uhita wumva utuntu turi utuntu nibwo bukirigitwa ubushayi kandi utwo tuntu ni natwo ubushagarira ni nk'ubw'indimu ubushagarira ni nk'ubw'indimu ikurya mu menyo naho ubushayi ni ubwo bukirigitwa ni nabwo rero buhindukamo undi munezero muri icyo gikorwa cy'abashakanye wavuga ngo rero nk'umuntu wize fiziyoloji imene bijyanye n'imiterere y'umubiri w'umuntu n'imikorere yabo kuko hari imyubakire anatomi hari na fiziyoloji imikorere ya wa mubiri bitewe n'imisemburo uko ukuza imyanya yumva uko ukuza imyanya yumva niko uzumva kurushaho yego uhise ubwo ugize gutyo yego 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 rero nicyo kintu nabonyemo nk'umuganga muri kuriya guca imyeyo rero kwabaga ari ugukuza imyanya yumva kuko tuje nko muri cya gikorwa cyo kubyaza umusaruro bwa buhehere by'abanyarwanda reka mbivuge mu izina ryabyo bita kunyaza ntabwo umugore waciye imyeyo n'utaraciye imyeyo bashobora kunyara kimwe ntabwo bishoboka reka mbikwereka urugero rwa bugufi nk'umuganga reka njye mvuga ibintu nabayemo kandi neza ufata ururimi rwawe urukoze mu kanwa hano hari agiye hari utuntu tumeze tw'imyanya myumviro tujya kumera nk'uturimi dutoya ariko tutari reka mvuga akarimi gatoya ariko katari akarimi nibyo bita papier gustative utu ngutu ni udufuka tubika amatembabuzi yo mu kanwa atuma twumva uburyohe n'ububishi rero iyo ukojejeho ururimi gutyo haraza iki utuza aha none se aho ako kafuka katari ngo kagaragare urumva utwo tuzi twaza umukobwa utaracimye noneho koza mu rusenge rw'akanwa aho ako kantu katari amazi nanaza ntabwo aza nk'aho ako kantu kari ako ni kanaza kararasa urumva kararasa iriya myeyo rero uretse kunca mu ijambo ariko babarira pe babarira ibi bintu mbigezeyo kuko ntabwo ubizi kandi bizakugirira umumaro iyo bari muri icyo gikorwa uko ugenda tuvuge gukirigita kuri izo mpande zitandukanye nibyo bita gukunguta mumbabare mwajyanye mu cyigisho gikomeye ubwo turi kumwe n'abantu bakuru sibyo turimo turiga nk'abantu bakuru ni ukuvuga yuko rero ufite aho akirigita hanini azabona umusaruro munini kuruta wa wundi udafite aho akirigita hanini hadafatika niho banakubwira ngo ntibunafatika nibyo ni naho haza izo ntubya azatubya abantu n'ibintu ariko iyo bakurura baravuga ngo mugiye gutuma nyivuga imishino yuzukurucya amagana ni ngombwa kuko ndi mu cyigisho uko ngwiza ibi byagenwe
bikitwa imyeyo babitsinze ariko ari uko byitwa mu Kinyarwanda maze kubivuga yego aba ariko nzagwiza abantu yego nibintu muri ubwo buryo harimo no koroshya imyanya myibarukiro kuko elasticity cyangwa ubureduke bw'iyo myanya y'inyuma bworoshye ku muntu waciye imyeyo kurusha utarayiciye niyo mpamvu bakubwira ngo bene abo ngabo ngo babyara batabazwe si bose kuko igihe wageze ibibazo runaka byihariye sicyo kivuga ko batakubaga ariko uri umugiramana ukabasha kubyara nta zindi ngorane biroroha cyane kuko iyo myanya yawe warayoroheje mu buryo bw'uwo muhango erega umuhango uduha kugira ibyo duhanga umugenzo ni uduha kugira ibyo tugenza ariko utagira imigenzo ntagira ibyo uko agenza none ko abantu baretse imigenzo kandi bibagenza ari uruhuri amaherezo bazagenza bate none rero uko bacaga imyeyo bakoreshaga imiti yabugenewe irimo uburyaryate kugira ngo uruhu ruryaryatwe rubyimbe vuba ni rubyimba kuko rutafatikaga babonaho bafata nibafata bakurure kabiri gatatu kane gatanu bakoresha n'amavuta y'inka bavanze muri ya miti muri ya ni n'amavuta ariko ni n'umuti noneho umubiri wabo ukamenyera ukoroha ibiza bikaza bikagwira nkuko uzasanga hari amoko akurura amatwi ugutwi kwawe gukuruye gutya igihe kinini kwamanuka nibindi niko bigenda abanyakenya barabikora harababigira n'iminwa nibindi niko bigenda kandi nubundi nyine none se ubundi byose amatwi na amatwi yiyo ngiyo atuma humva sinzi niba na amatwi atuma humva ariko rero hari abantu batumva kuko nubundi badafite amatwi yaho ngaho yakoze cyane ndumva ari aho napfundikira ariko mwumve ko ni ikintu gikomeye hanyuma kuki babyitaga nanone rero nyine guca imyeyo gucimyeyo kuko babigiraga bagiye gucimyeyo yo gukubura ariko urumva harimo n'isuku y'umutima no kubika ibanga ku buryo nta muntu wapfa kukureba uko abonye ngo akurebuzwe no kumenya yuko hari igiseke gipfundikiye ukarumya yuko nta wapfa kukwinjirira kugeza ubwo uzinjira muri iyo nzira azabona ko ari we nyirayo umutima hanyuma noneho hakaza no ku mikorere y'umubiri bakabigira rero bagiye no muri uwo mugenzo wo guca imyeyo bati se wowe kudakurikira abandi kujya guca imyeyo ariko Simamana asoza ku kantu avuze nyine ingeso nziza zabaga zikubiye muri uwo mugenzo cyangwa umuhango nako abakobwa iyo babikoraga ariko buri ingeso ntizijya ziba nziza iyo mvugo yazanywe n'abahinduye bibiliya mu Kinyarwanda ubundi ingeso ni mbi imico myiza umukobwa akagira uko kuntu nyine abika ibanga akagira ukuntu amenyerana n'abakobwa atajya mu bagabo akagira uburyo nyine yibungabunga harimo no kwifata kuko ntiyajyaga mu bagabo icyo kintu ni cyiza abantu bacyumva ariko se abantu bakuru hari abagore basenya ingo umugabo akamusenda kubera icyo ese birakwiye ko nabo bajya kuyoboka bakajya kurwana nawe kuyica kabiri ese mu kuyica ubu ngubu abantu babisenya babisenya bavuga ko habagamo n'uburisbienne cyangwa se ubutinganyi unagira bakugasobanura tubona aho dupfundikira icya mbere ubundi myeyo icibwa mu bwangavu kwanga umwanda kwanga ikintu icyo ari cyo cyose cyagusuzuguza ivu umwanda handi umuntu nyine atangiye kugira umwihariko mu isuku kwiyitaho urumva ko ari uburyo bwo kwiyitaho hanyuma abarenze icyo gihe baba bakoze amahano ariko rero nta mahano atagira akamara amahano umuco wateganyije uburyo bwo kubarengera ariko babanje gucisha akamara amahano niyo mpamvu bene abo ngabo tujya kubaha imiti nk'iyo babanza guhabwa imihamuro yo kumara ayo mahano yuko batagize ibigirwa mbere erega barandazira bene abo bagore bavuga ko basenya ingo ntiwumvise se ko babita intubya umugore utaraciye yaraziraga mu Kinyarwanda n'ubu arazira njye nakoze ubushakashatsi kuri kirazira n'ubuzima bwo mu mutwe ni ibintu bikora ibintu wibaza ngo birakora cyangwa ntibikora kimwe n'icyo ubushakashatsi bwanjye bwakozeho hanyuma rero kuko ntajya kuvuga iby'ubwo bushakashatsi bwose abo nashaka kuvuga ko birashoboka birakorwa ntabwo ari ibintu rero byagatumye umuntu asenya ni amahano yarabaye wenda kubwo kutamenya ariko habimenyeye
yahamuza kamara mahano akagira ibigirwa kuko birakunda wenda biza bitinze kuko umubiri we watangiye gukombera ariko kuko imibiri nanone itoroshye kimwe yitaba bitandukanye ariko bigageraho bigakunda nawe akazabona imimuriko amurika mu bijyanye no kubaka urugo agatsinda nayo mahano hanyuma ikindi warumbajije nabavuga bati ariko hari cyo wigeze kuvuga mbere numva kitancika kivuga ngo wenda batobo ntibabise ntibabipfa wagira ngo ntibabaririza wagira ngo ibibyigisho ntibabikurikira wagira ngo ntibaganira n'abantu bakamenya wagira ngo ntibaganira na bagenzi babo umugabo arubaka ari umusore ntacyo yarazi cy'ibyo akazaganira n'umugabo mugenzi we wamuratira wenda umugore mugenzi we cyangwa uwo yagiye ahandi cyane nk'abantu baca hirya no hino ibyo bintu bakunda kubiganira cyane burya ntabwo ari byiza ariko kuganira iby'urugo rwawe di ujye umenya uganire n'umugore wawe n'umugabo wawe nibibananira mukumva hari aho mutagera mubaze inzobere hari abantu bakuru b'ababyeyi hari abaganga bazwi batamwamwanya mubagisha inama kuko urugo ntabwo ari ikintu cyo gukiniraho cyo kujya kuganira mu kabari cyo kujya kuganira wahaze itabi muhanda niki oya urugo nibanga nukuziga nukuziga nugukingira yushyizemo ibyuho ruronwa ubugiye no kwandagaza mugenzi wawe kandi atari byo ntakagira umugore uganirira undi mugore umugabo we ntakagira umugabo uganirira undi mugabo umugore we nimuhanze mu biganiro hagati yanyu niba naniye mubaze abantu bakuru niba naniye mujye mu nzobere barahari bazabahamura mpfundika icyo cyanyuma ndapfundika ibidapfundikwa rero abavuga ngo n'ubutinganyi nuko ikinisho uzi ikintu banagenderaho ntabwo baba bakizi iyo bacaga imyeyo bakagwiza hari icyo bagiraga cyitwa gukurakuza gukurakuza rero umukobwa n'umukobwa barararanaga kurarana bagasa n'abagirana iby'umugabo agirana n'undi mugabo nako n'umugore ariko ntabwo babigiraga kuko babishatse babigiraga nk'uko bakurura imyeyo nayo ibanza kubababaza abarezi bene bo cyangwa abo batingana bo babigira babishatse kubera ibyo babonye kubera ibyo baganirijwe hari abavuga ngo barabivukana buryo kubivukana niba meze ukuntu mbyara umwana ushobora kumera ukuntu kuko amarangamutima yacu turayahana n'izi by'ubuzima bwo mu mutwe n'imitekerereze ntihazagire umuntu ukubeshya ngo barabivukana nta jene ibaho y'ibyo bintu ahubwo ni ibintu abantu bagenda bahana uko babiganirizanya uko bagira gute wabigerageza ugazashiduka watwawe nabyo ibindi rero babikoraga nk'uko bakora umuhango wo guca imyeyo ndetse bikanabababaza ndetse bakanabigira nabo bumva batazi ibyo barimo ariko nko kubamenyereza ibyo bazagirana n'abagabo kuko nawe babwiraga ngo akomeze gushaka uwo babigiranye cyaranaziraga kikaziririzwa ntunamwifuze mu kinyarwanda njyewe ndabikubwira nk'uwabikoze w'ubushakashatsi ntabwo rero ibyo bintu wavuga ngo bwari ubutinganyi ahubwo bwari uburyo kubera ko hatabagaho ubusambanyi ubu uyu munsi urubyiruko rufite ikintu cyo kuvuga reka mbanze numve nintumva ubundi se nazamenya bimeze bite abanyarwanda rero ntabwo ari uko babigiraga ahubwo wagendaga kuri mugenzi wawe akakumenyereza ibyo uzagira utarabigira ariko ntabwo byavugaga ngo ugiye kubigira kugira ngo uzamwifuze abo batinga nabo barifuzanya abandi ntabwo bifuzanya cyabaga ari n'igihango gikomeye mu kinyarwanda kuko bene uwo muntu yabaga akubika ibanga rikomeye nawe ukaba umubika ibanga rikomeye ariko ntabwo mwavuga ngo kuko twabigize ngo wenge byararyoheye ngo n'ejo tuzongere wakada nta hantu biri mu kinyarwanda yego ese icyo gice ntiwagikuramo ni nk'ukuntu nanone banyirasenge w'abantu undi se kiracyakorwa icyo ngicyo icyo kikavamo ariko umuhango ntabwo iki gikorwa kirakorwa n'abandese ni bangahe bafite umutima umeze utyo erega zirikana kugira ibintu nk'ibyo warangiza ntugire umutima ugutwara kugira ngo uzongere ubigire bisaba umuntu wo ku rwego rw'imana bari hehese nimubagira bizagumeho ariko niba ntabo byibuze abantu nibakurure bagwize babone ibyo bagira ku bw'umumaro twabonye bibafite iki igikomeye cyane banagira umutima w'i Rwanda hanyuma ibindi wenda babireke ntabwo rero ari byo ubwo mbasesenguye amateka nk'umunyamateka kugira ngo hatagira umuntu uza kwanduza ibyacu kandi byari ibintu ahubwo by'i Rwanda ni nk'uko banyirasenge b'abana babatumizaga bati niko di ugiye gushyingirwa kudaheruka kuza kundaza uzaza undaze
kugira ngo aze kumukaba kaba nijoro asinziriye yumve ko hari ikintu afite harababyeyi bakuru bajye bazokambwira bati mugabo wabyigishe ndabibona hanyuma mukobwa wanjye mu ki mugabo nasanga nta kintu kiriho anashigukiye hejuru yarankubise yara ati none nzabigira gute urumva abana b'ikigiye ntibakigira uwo mutima ariko wenda nabona uko ntawo batojwe nose bavuga ngo uwo mubyeyi yagiye gukabaka umwana ngo amugira ate kwari kugira ngo amenye uko bimeze ni nk'uko umwana ajya kwita umugabo ugomba kumutunganya ukamenya ko yitunganyije nonese umwana yakwitunganya reka tugushimire nijye ubashimira cyane nimubitwemerera njye numvaga ari nk'adutangiye sinjye munyabwenge u Rwanda ruzi ubwenge imana y'u Rwanda n'abakurambere bacu umuco wacu uri mu bwenge nimubitwemera twazakora igice cya kabiri sibyo reje abitwemereye kuko numvaga ari bwoki cyane cyane uburyo regine yarakwinjije mu kigando hari ku mucinyi ariko tisara kazina k'ikinyarwanda kari ku mutima gasesekara ku muntu uzi ukuntu ibi ntakari ku mutima nyine akari cyangwa n'ibinini cyane reka tugushimire ariko reka tujye duhamagara n'amazina yacu y'ikinyarwanda we birabatwara iki ubu regime koko hari imiti ariko kari ku mutima ni ukuri reka turi abanyarwanda ntabwo turi abafaransa ntituri abongereza ntituri n'urwo rugo rwubakwa mu kinyarwanda ibisigaye rero imana y'u Rwanda muganga rutangarwa amaboko Facebook X cyangwa Twitter na Instagram hose ni muganga rutangarwa amaboko Regine bakwandikira njyewe reka nsoze nyine nshimira abadukurikiye nshimira abatwandikiye ubutumwa bugufi tutabashije gusoma nshimira abashobora kuba bagerageje no guhamagara wenda ntitubitabe ariko ubutumwa bwawe kugira ngo buri wese biba ku rugo rukomeye urugo ruramye urugo rurimo ubwenge ko urugo rwubakwa n'ubwenge utawufite nyine ruragucika hanyuma abantu basure Kayireme TV ni YouTube channel yanjye niyo nyuzaho ibiganiro bitandukanye byubaka urugo hanyuma kandi bashobora no kumpa message anytime hanyuma Pascal na Moise mwatweretse ko mukurikiye mutima w'urugo mwakunze ibikiganiro muganga rutangarwamo ko yatugejejeho namwe murabona abagabo hanyuma n'abandi mwarimo kuri ikiganiro mutima w'urugo muri hirya no hino ku isi n'abazakereba murebye kuri YouTube channel ya Isango Star namwe turabashimira cyane kino kiganiro niyo mva bagikunze uri kuri YouTube channel ya Isango Star ukoreshe ya liking ugisangize inshuti zawe hanyuma dushimire Arafati wari kuri kamera ndetse na Isaac na Emmanuel ndereye bari bari ku buhanga bw'ibyuma hanyuma musore Instagram yanjye Instagram yanjye Sibomana akadomo Eman Instagram iri abafollowers barenga miliyoni na ahantu heza wazana business nka yamamaza abantu benshi bakayireba ubundi kugira ngo mbone nimero yanjye nayitanze une wasure Instagram yanjye Sibomana akadomo Eman ukanyandikira muri DM ubundi business nka yamamaza ikigano mutima rubona kagaruka ariko kizasubiraho kuwa gatatu guhera saa ine z'ijoro uzakikurikira ku Isango Star, ku Isango TV ndetse no kuri radio Isango Star. Ikintu mutima rugo nakagaruka cyo cyane. Ndabashimiye cyane. Urifuza urugo rwiza? Urashaka umubano mwiza hagati yawe n'uwo mwashakanye? Waba se ushaka uwo mwafatanya kurusha? Niba wumva ugiye kubaka urugo utazabasha kwihanganira imico ya mugenzi wawe, byihorere. Wikwirirwa wubaka. Reka umugayo. Kibazo cy'amahari nkurikije ku kibazo mu rugo rwanjye ndi kubona hari umugabo twashakanye tugeranye kabiri bajyana amakimbirane geraho naho amarika umwaka avamo undi akaza